y'Imana mwe mwese mwese mu gukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abadukurikiye muri hano mu mujyi wa Kigali nizere ko mumeze neza cyane turi tariki 31 ukwezi ni kwa mbere umwaka w'2021 uyu ni umwanya w'ikiganiro ibivugwa mu cyumweru mutegurirwa kandi mukagezweho na BTN TV ku bufatanye n'abafatanyabikorwa batandukanye harimo ahupa.net harimo evergreen style turi kumwe kandi n'iduka rimwe rukumbi gufite amatelefone guturuka ku ruganda rya Samsung 250 kuruba gufitiye promotion idasanzwe kandi ibikoresho byabo nubwo turi muri gihe cya lockdown cyangwa se cyaguma mu rugo mu mujyi wa Kigali ibikoresho byabo yaba amatelefone yaba accessories icyo wifuza bakikugereza mu rugo ku buntu batiguca batagucaginze nakubwira ko kandi turi kumwe na Ingofo General Limited rikerezi kwerwa wacu mu Rwanda ijana ku ijana ukavuga uti kweri made in Rwanda yubahwe reka boneho gusuhuza inkora mutima zidukurikiye ziri mu bice bitandukanye harimo abari mu Kiyovu harimo abari iyo inyamata reka dusuhuze cyanzayire Anita n'umuryango wawe aho ngaho inyamata nizere ko mumeze neza cyane uhita uzamuka ruguru kwa baju ni wabwira uti bimeze bite so ngaho nguko rero bimwe turaza kwibandaho mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru turaza kurebera hamwe ikibazo cy'abana b'abamarine baba mu gishanga cya Nyabugogo bavuga ko impamvu babona ko ikijyanye n'ubuzererezi budacika ikijyanye no kuba marine zikigaragara muri ibi bishanga ikibazo cyo kuba bagikoresha imogi ndetse n'ibindi biyobyabwenge inzego bwite za leta cyangwa se guverinoma ibifite mu ruhare nimba ngo bajyanwa mu kigo cya transit center igikondo kwa Kabuga bakavanwa kwa Kabuga bakajyanwa ku kirwa cya Iwawa bakiga imyuga ariko baza bagasubizwa mu muhanda basubiyemo ngo bagera ku karere bamaze kugraduatinga bati aho mwavuye murahibuka bati turahibuka ati mwagiye so hagati ahangaha ndibaza inzego zirebwa n'iki kibazo ko zagiye zivuga ko iki kibazo kigiye kuvugutirwa umuti yaba ari ukunanirwa kuri bo yaba ari indi mikino baba bakina tutabasha kumenya ikibuga iri gukinirwamo I never know turaza kureba kandi ibijyanye n'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 aho bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bisaba ko hakagombye gutana intera by'ibura ya metero ugasanga imodoka z'imirenge handaza kuvuga umurenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali bafata abaturage bavuga ko babagirizwa ko barenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 ariko bakabapakira nkupakira ibijumba ndibaza ngo nimba dushishikarizwa guhana intera ndetse aba bayuzi volunteers basanga mwegeranye mwebwe ubwanyu bakavuga bati mwarenze ku mabwiriza mugafatwa mugacibwa amande izi modoka z'imirenge zifite ubuhe budahangarwa zifite ubuhe bwirinzi bushobora gutuma badashobora kwandura bubwabo ababa barimo baba banyerondo ndetse n'izindi nzego mufite ubuhe budahangarwa bwo kumwe bw'umutakwatakwa n'iki cyorezo cya COVID-19 mu gihe intera ivuga ngo ntaba ari njye cyangwa ari wowe uba wanduza abandi icyorezo cya COVID-19 biteye isoni n'agahinda rero turaza kurebera hamwe kandi mu murenge wa Kicukiro umuturage amaze igihe gisaga ibyumweru bitatu twakoze inkuru amaze ibyumweru bibiri arara hanze imvura imunyagira ubuyobozi bwasabye umuturage bwasabye abaturanyi be ko nta n'umwe uzigira mucumbikira ubuyobozi bubonye hakozwe iyi nkuru bubeshye bimwe mu bitangazamakuru bituma umuturage yaganiriye n'umurenge muraza kubyumva mu ijwi rya meya ariko kugezana n'iyi saha ya none umuturage tuvuganye muri iki gitondo aribwo avuga ko arimo kubasha kwimuka nabwo ku ruhare rw'abagiraneza mu gihe bavuga ngo umuturage ku isonga si ubwo koko ari ku isonga cyangwa ari harindi mukata turaza kujya mu karere ka Rubavu turebe ikibazo cy'urugarije abarobyi barobya isambaza bakoresha imiraga itajyanye n'igihe mu gihe abakozi b'urwego b'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB bavuga ko ngo abafatwa bakoresha iyi miro izi ndobani zitajyanye n'icyerekezo bagomba kubihanirwa ese barahanwa nande mu gihe abajya mu bugenzuzi babirenze ingoyi naho agronome w'umujyi wa Kigali avugana n'itangazamakuru ku bijyanye n'ishyamba ririmo gutemwa rikajyanwa gutwikishwa amatafari we yabwiye umunyamakuru ati jya muri Rimbu cyangwa ure bandi werekeza ni ibintu bitafashweho rumwe ubwo twabishyiraga ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku rukuta rwa Twitter abatanze reaction namwe turabashimira abagaragaje ko mubanye natwe nkwibutsa ko ikiganiro bivugwa mu cyumweru kuri BTN TV ushobora kudukurikira kuri Twitter live
kubabasha gukurikira ikiganiro ndetse ugatanga n'ibitekerezo byawe. Turaza kuba kurebera hamwe kubijyanye n'insinzi y'Amavubi yatumye abanyarwanda imbaga y'abatari bake bava mu ngo zabo ntadupfukamunwa ntaki, ese bishobora kugira izihe ngaruka? Ubu ngubu ubwo umujyi wa Kigali washyize hanze itangazo ndetse na polisi bavuga ko ushobora kuza guhirahira akajya kwishimira intsinzi, nimba iri butsinde Amavubi ari butsinde uyu munsi, nimba ari guhirira indege agataha simbizi, ariko bavuze bati uraza kurenga kuri aya mabwiriza araza guhura n'uruva gusenya kuko arafatwa afungwe ndetse hakurikizwa amategeko. Turaza kureba mu karere ka Nyanza mu murenge wa Rusatira aho bageze ibijyanye no kubaka amashuri y'icyitegererezo, ese abaturage aya mashuri bayitezeho uwuhe musaruro? Gahunda yaguma mu rugo mu mujyi wa Kigali yabirimo kubahirizwa cyangwa ni guma gahunda yaguma mu rugo iri hano mu mujyi wa Kigali muri quartier commercial Mateusi za Nyabugogo, ariko mu makaritsi ugasanga gahunda yaguma mu rugo yo rwose wavuga ko ihari yaba ari kure y'ukuri. Ibyo mvuga murabyumva. So turaza kurebera hamwe kandi ikijyanye no kuba ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byasabye ko ibintu byose mu gihe bifunze mu mujyi wa Kigali imodoka zitwara ibicuruzwa ndetse n'izindi zemerewe zikomeza gukora. Ariko urugero mu murenge wa Kimisagara ugufasha urimo gukanisha iyi modoka arafatwa agafungwa akanashyirirwaho ibihindi bihano. Ese izi modoka zirimo gutwara ibiribwa zatangiye no guhera nzira bitewe n'uko zitarimo kubona ubukanishi cyangwa zitarimo kubona abakanishi bazikora, iyi myaka zipakiye ikaba yatangiye kuboreramo, ibi birabazwa nde? Ese koko ibi birakwiye? So munyemerere tubanze dufata akanya dutumikire abafatanyabikorwa bacu, mwibutsa ko iduka Evergreen Style ari iduka ritwambika riherereye hano mu mujyi wa Kigali. Nubwo turi muri gahunda ya guma mu rugo, ariko ushobora guhamagara Evergreen Style, ubuyobozi bukuru bwa Evergreen Style, bakakugezaho imyambaro ubundi ugakomeza kuba umusirimu. Wowe ushaka kugira ngo wambikwe n'iduka Evergreen Style cyangwa se bakubere umujyanama mu bundi buryo, wakwandika iyi nimero 07/8/97/72. Andika iyo nimero ni Evergreen Style, bari babasha kukugira inama mu bijyanye no kuba waba designer, baba ku bijyanye no kuba bakwambika, aho uherereye hose ibintu bikagenda neza cyane pe. Kandi izi nama bakugira ibyo bagukorera byose nta kindi bari bugucaginge. 07/8/97/72. Ubundi utandukane no kwambara za pantaro wambara ukavuga ngo mfata mu nda hasi ndimenya. Ubu guti kweri wambaye neza agaragara neza nubwo wabutariye kubera ko urabona nyine icyorezo cya COVID-19 kimeze nabi, ariko ushobora no kwihisha muri uwo mwambaro ibintu bikagenda neza. Cyanzayirewe ndabeshya, ibintu bikagenda neza kabisa. So turi kumwe na ahupa.net, uru rubuga ndagira ngo aka kanya tuvuga naho ufite telefone ya smartphone hataza kugira uyu munsi nagira inkoko munzanire hano nyamuneka muri studio, kuko ku cyumweru abantu bari bamereye n'abavuga batari koze papi urarya inkoko natwe twanabuze imvungure, ibyo bintu ntago ari byo. Fata telefone ujye ku rubuga wandike ahupa.net, babasha kodaringa inkoko yabihiye ihiye ndumva igeze ku 1500 ndetse iri akompanye n'ifiriti na mayoneze ku munsi wawe ukagenda neza cyane. Naho inkoko ushaka kwitekera wowe ubwawe biroroshye cyane kuko bashyize ku igabanyuka rya 20%. Wowe uri mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi ushobora kodaringa izi nkoko ukarya ukamererwa neza, 600,000 gusa nibituma utagura inkoko ngo umuryango umererwe neza. Ushobora no kuyifata ukayijyana ukababwira uti nzabishyura nyuma ya lockdown, urabyumva neza? Nyuma ya lockdown nyamuneka utazaba bihemu bakavuga ati ko papi yatubwiye ngo tuzishyura nyuma ya lockdown ugasanga. ahupa.net, andika www.ahupa.net cyangwa se wifashishe izo nimero uriya kuri screen yawe wodaringa inkoko, ibintu bigenda neza cyane. Hariho n'ibindi bicuruzwa bitandukanye, ariko umwihariko w'iyi nkoko ihiye ushobora kuyitumiza ugahita uyirya.
iri akompanye n'agafiriti n'agasalad ibintu bimeze neza cyane imbisi ukitekereza mu rugo ibintu bikagenda neza cyane abana batazarwara bwaki na utazicwa n'umudari ntibishoboka ahupa yaje ari igisubizo ahupa yazigihe ahupa yubahwe so ngaye ngo ukore rero rika twana tumikira abafatanya bikorwa bacu ngaruke twinikiza ikiganiro bivugwa mu cyumweru mugenzi wanje Celestin nawe yirusha amaboko yamaze kwasesekara aturutse mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda nawe araza kuduhishusho yuko bihagaze turaza kwerekeza mu karere ka Ruhango kubijyanye n'ikibazo cy'umutekano muke ukomeje kuharangwa abantu kuki barimo gupfa nkaho bari ari megeri ariko ubuyobozi ugasanga biburengeje amaso what's wrong so ndindahiro Valence papi uyu numwanya ukiganira bivugwa mu cyumweru muraza gutanga ibitekerezo byanyu munyuze kuri telefone 0786 86 85 03 ubundi mugire uruhare mu kubaka u Rwanda twifuza reka dutumikire badutumye Trezoro aracyari ku buhanga bw'ibyuma turagaruka mu kanya muzeka rasera rero iki kinyego mutuye kitwikosora umugabo kinyoye rwose abona akanyamuneza ariko kandi ndabasaba n'ijambo kaitara shaho mvira iki kinyobwa ni w'umugabo yakivugira ijambo ee ni ikosora nanye nka bo muhamye ikosora barisanga mu gihugu hose mu butike n'alimentation mwiziraza kudusanga aho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkundamahoro modern market aharebana na iwasa bagane bagane makane ito yose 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 kabisa kosora ni ya mbere mama ye ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Muraho neza bazaniye amakuru meza wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane nta kindi bigusaba ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose ukomeza guteza imbere ibikorerwa iwacu mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa Gin rwa Inguvu Gin Limited ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House Hometown zije zunganiriza zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Gin, Castro Gin, Medali, Rabiant Gin, Ridi Warage, GNC, Club Whisky ndetse na King Vodka nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Gin Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 0785 30 81 52 cyangwa 0788 30 59 52 byoherwe n'ibinyobwa bya Inguvu Gin Limited igisubizo cy'inzozi zawe Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefone ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus ntucikwe kandi na telefone za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s nawe ukunda iPhone muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora hamagara 0788 34 93 94 izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Nyuma yo gutumikira badutumye turagarutse n'umwanya w'ikiganiro bivugwa mu cyumweru mbona no kwifuriza icyumweru cyiza cyane umuryango wanjye
buriya impamvu mutubona tukwambaye tukagaragara neza imbere ya kamera buriya abagore bacu bagira uruhare mu kudutegura akavuga ati buriya byanze bikunze kuri icyumweru agomba kwambara gutya nubwo naba designer ndetse naba manager nabo babigira mu ruhare ariko buriya ibiba byabereye mu rugo ari byo bikomeye cyane ubwo rero mwebwe mwubatse ngo buriya baravuga ngo urugo rwiza cyangwa se urugo rugeranwa n'ijuru ritoya urugo rubanye neza bari ijuru rito ariko urugo ruri mu mwiryane narwo buriyageraga kubwa n'umuruho nicyo cyaje uzasanga umugabo afite umwera ndetse no kumasa umurewe ukabuga uti kweri kweri ibazo byarakubase ubwo rero mwihangane nakundi gusa mujye mufata akanya musenge kugira ngo imiryango yanyu imere neza hari imibare mperutse kubona ye y'ukuntu ma divorce yagiye yiyongera ejo bundi mu gatsata umugabo yishe umugore we amaze kumwica ahita ajya kuriportinga kuri station ya police Kimisagara ariko urumva ayo makimbirane ntago bakwiye munyemere mbere yuko dutangira ikiganiro bivugwa mu cyumweru mbanze nerekeze mu majyepfo y'u Rwanda nari nabibabwiye ngo ndaza kwerekeza Rusatira ni mu karere ka Huye ni mu majyepfo y'u Rwanda ahandi kumwe n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Rusatira bamwita Kalisa igitondo cyiza alo executive alo alo mwaramutse neza mwaramutse yego yego dukomeze twirinde icyorezo cya COVID-19 rwose ngombwa ngo tukirinde tukirukane burundu cya mbere no kwirinda kandi kwirinda biruta kwivuza mu by'umwihariko mu murenge wanyu wa Rusatira ibijyanye n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nuko ashyirwa mu bikorwa birimo kubahirizwa ku kihe kigero birimo kubahirizwa ku kigero cya 90 ya 98% ku ijana Murakoze cyane turagira ngo mutubwire nyirizina duheruka muri ubusanzwe iyo uvuze Rusatira abenshi bahita bumva ko ari agace kakunze kurangwamo n'ikintu kitwa inzara ariko muri uyu munsi wa none aka uyu murenge imibereho y'abaturage ihagaze ite tunayishushanyishe tuyihuze n'ishusho nyirizina y'imibereho y'abaturage muri iki gihe cya COVID-19 bashobora kuvuga bati nyamara karakunga kari gutangwa mu mujyi wa Kigali natwe turagakeneye nubwo bavuga ngo imirimo ikorwa ariko gahunda yaguma mu karere nayo iratwugarije aha ngaha ishusho nyirizina ihagaze iti murakoze cyane kagira ngo mbanze babwire ishusho y'umurenge umurenge wa Rusatira ugizwe n'utugari 6 imidugudu 40 ukaba utuwe n'abaturage 29,000 n'umuntu umwe mwari mumbajije uvuga ko Rusatira habaga inzara ni kera habayeho Rusatira abaturage baho bahinga imyumbati bahinga ibigori bahinga ibishyimbo n'urutoki kandi bakeza ni ukuvuga ngo abaturage bitabiriye guhinga mu materasi y'indinganire bahingamo ibigori bahingamo imyumbati n'ibishyimbo yego ubu rero ndagira ngo mbamenyeshe ko abaturage ba Rusatira ntabwo bashonje ku buryo ubona nk'umuntu ufite nk'imyaka nka 80 ukaba wabona afite nka 60 kandi afite 80 kubera gufungura neza barya neza abaturage bacu kuko bakunda no gukora bakunda umurimo muri iki gihe rero cya COVID-19 nk'uko ibishyimbo bireze n'ibigori bireze nta nzara ihari kandi turakomeza kwigisha kugira ngo bakomeze kwirinda icyorezo cya coronavirusi bazubahiriza ariya mabwiriza kandi n'abirenze ngo barahanwa ukurikije ishusho kwigisha ariko buriya iyo wigishije akagira abantu batumva baguhana ni ngombwa yego ukurikije uko uyu murenge wagiye mu mateka urabivuze uti ni kera habayeho ariko ukurikije ishusho yagiye iranga aka gace
kugeza kuri uyu munsi wano n'abaturage bakavuga bati umusaruro wacu kugeza ku isoko ni ikibazo cy'ingutu kubana bawutugurira ntago mufite impungenge z'uko hashobora kuzabaho ikibazo cy'uko abo baturage bashobora kuzirana ndetse no kuburaho bagurisha umusaruro wabo bagasasubira muri bya bihe harakorwa iki bagira ngo mbabwire ko murenge wa Rusatira dufite imihanda myiza ihuza utugari imihanda ya Cedar Road nta kibazo rero cyo kuvana umusaruro mu kagari ujya mu kandi no kuva mu murenge ujya mu yindi mirenge ikunoza imihahiranire hagati y'utundi turere se kandi yafunze mugane icyo barimo gutaka ko umusaruro wabo kubona bawugurisha bikiri ikibazo cy'ingutu mu karere ka Huye ngira ngo muri iyi mirenge hagiye habamo amasoko nka Rusatira tugira udusantre de negosi udusantre de negosi tutaka tubamo amasoko yego hari isoko rya Kimuna aho bakunze kwita igafumba yego akaba isoko ryo mu Rugarama mu kagari ka Kiruhura akaba n'isoko rya Kinkanga mu kagari ka Buhimba Kinkanga hariya ku gakoni ni ukuvuga buretse umunsi wa gatatu n'umunsi wa gatandatu no ku cyumweru indi minsi isigaye haba amasoko yego umuturage rero ushobora kuburaho agurishiriza umusaruro we So exactly hari ikibazo cyari cyagaragajwe n'abaturage hano mu mujyi wa Kigali wenda mwebwe biramahire ntago barakigaragaza kubijyanye n'amashuri yubatswe ariko namwe wavuga ko hajwe kubamo ikijyanye no kudindira kurangira kwaya mashuri na amashuri meza ageretse ariko ibijyanye no kuba atari yarangira ntago twavuga wenda nimba yarangiye ubusimbiza ariko ubwo mperuka aya mashuri yari atararangira kubakwa wavuga ko habayemo kudindira byaba byaratewe n'iki murakoze amashuri turimo turayuzuza yego nagira ngo mbabwira ibikoresho bibonekeye twarihuse cyane kugira ngo mugeze nko mu kagari ka Buhimba kuri buri upesikorere ya Buhimba murabona ko hari inyubako ishuri rya etaje ryuzuye ubwo gusa hari n'indi shuri rya etaje dutumye twubaka hano mu kagari ka Kiruhura ku kigo cy'amashuri abanza cya Kiruhura yego n'ahandi inyubako zirimo zirarangira ni ukuvuga urebye ntabwo wavuga ko habayeho kudindira cyane ariko aho ibikoresho bibonekeye twarihuse ngira ngo kera wageraga Rusatira ntubu babona inzu ya etaje y'umuturirwa ariko ugeze Buhimba ngira ngo kuri uyu muhanda wa Kigali Huye umuntu wese yahageze arahagarara akabanza akareba iryo shuri ni ishuri ryiza cyane kandi nandi urabona ko ari amashuri yo muri imibereho meza iri shuri rigiye gukemura iki ubutumwa bwo mutanga kugira ngo rizatange umusaruro mu ryitezeho nuri ni ubucucike bw'abana mu mashuri niki ibyumba by'amashuri bigiye gukemura exacti niwe hari imvugo ikunze kurangwa mu itangazamakuru ndetse no muri sosiyete muri rusange aho tudahwema kunenga ireme ry'uburezi byaba biteye isoni n'agahinda ishuri ryaratwaye izo ngufu nubwo habayemo uko kudindira ariko ugasanga umusaruro muryitezeho uba ukaza udashimishije abarezi bo barasabwa iki abarezi barasaba gutanga ireme ry'uburezi bakareka kuroga abana ni ukuvuga yuko umurezi agomba gutegura amasomo neza akaza agaha abana amasomo nta kuntu ishuri nka ririya ryiza nka ririya abana barirangije bagomba kuba aba mbere n'imihigo twasinyanye n'ibigo by'amashuri yuko yo muri uyu murenge yuko abana bagomba gutsinda kandi bagatsinda ijana ku ijana byangombwa bose bakajya muri boarding ni ukuvuga ngo tusura ibigo by'amashuri kenshi tukaganira n'abarimu tukabwira yuko nta wundi musaruro igihugu kibatezeho uretse kwigisha abana bakabaha ireme ry'uburezi kandi bagatsinda
ari benshi byangombwa bakanatsinda bose kuko buriya kugira ngo umwana adindire kenshi biterwa n'umwarimu iyo umwarimu atigisha umwana neza cyangwa agasiba ntaze kwigisha ejo umwana nawe ahita asenza ntagaruka ku ishuri umwarimu ategura amasomo ye neza kwigisha abana abana bariga kandi bagatsinda ubwo rero abantu bacu bo gusura abo barimu kinini kenshi tukabageraho kugira ngo ibigo byacu bitsindishe cyane bijye mu bigo bya mbere mu gihugu cyacu turabashimiye cyane murakoze cyane Reka dushimire cyane Kalisa ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rusatira twari tumuhamagaye kugira ngo tumubaze nyirizina ishusho y'umurenge no kubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 uko buhagaze ahangaha akaba ari na kamwe mu duce twiyubakiye amashuri y'icyitegererezo ariko nanone hakaba hari habayemo kudindira kurangira kw'aya mashuri icyabiteye reka twizere ko buri bwo tuzasubirayo tuzasanga n'ubusanzwe iki kibazo nk'uko bitubwiye rwose ikijyanye no kuba haradindiye byabayeho atariko kuri ubu byararangiye byaba ari byiza cyane rero hari abantu benshi bakomeze kumbaza bati papi ko tubwiye ko kuri ahupa.net inkoko bari budukope tukazishyura nyuma ya lockdown biraterwa n'amasezerano muri bugirane nyine ariko wowe inzara ntikwice ibintu bigende neza cyane rwose icyo nakubwira cyo uru ni urubuga rwaje rugiziye abanyarwanda muri rusange kugira ngo hatazagira ugwa umudari tukiri kubijyanye n'ubuyobozi mumbabarire tujye kuri agronome w'umujyi wa Kigali agronome w'umujyi wa Kigali amakuru umunyamakuru yari afite yavugaga ko mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Kigali hari ibiti birimo gutemwa bikajyanwa gucana amatanuru uyu muyo ahamagaye agronome bwa mbere aramusubiza ati iki kibazo ngiye kugikurikirana arangije yongeye kumuhamagara uyu agronome nyakubaho Pascal Habimana Nahimana mumbabare mwumve imvugo yamusubijemo urashaka iki ariko ndashaka amakuru wiriweho ni wa munyamakuru ejo waguhamagaye nta kwandikira kuri WhatsApp urashaka iki ariko ndashaka amakuru none se amakuru ni ayahe ejo naguhamagaye nkubaza ku bijyanye n'ibiti byatemwe na Royal ariko bigatwarwa mu miduha n'abakozi ba New Life bigatwarwa n'abakozi ba New Life mu miduha kugira ngo bizakorerwamo amatafari mageragere Pasiko nungu makuru yose yafite ni nyine ejo ari wambwiye ngo ugiye kubikurikirana ngo uraza kumbwira ko bimeze kera ko bavugaga ariko umuntu umukozi wa New Life witwa Saleh wa reka nkubwire tufite ikinyamakuru tufite ikinyamakuru byandike mu kinyamakuru cyangwa ubibwire rimwe ariko njye nimungire kumpamagara sibyo so mumbabarire mu nyumvire imvugo nk'iyi y'umuyobozi nk'uyu urimo kubazwa ibiri mu nshingano ze nkwibutse ko ari agronome ari we wakabaye arebera ayo mashyamba ari we wakabaye amenya ngo ibirimo gukorwa ni ibihe ariko uratinyutse usubije umunyamakuru ngo jya kuri RIB ngo cyangwa ngo byandike uko byumva ngo cyangwa ngo ujye kuri RIB mwibuke ko icyo bise access to information ni nabyo umunyamabanga ati urubuse ko duhamagaye gitifu wa Rusatira turi live mu kiganiro ngo tumaze ibijyanye n'aya mashuri yari yadindiye akatubwira aho bigeze ubundi imiyoborere myiza ni iki umuturage ku isonga ni iki usibye no kuba ari umunyamakuru guhamagaye akubaza inkuru akubaza ibitagenda akubaza ibigenda n'umuturage uyoboye afite uburenganzira bwo kukubaza ngo imihigo mwaduhigiye mwebwe abayobozi iri hehe mwabikoze hiki ariko ugasanga umuyobozi uraho wigize akamana wigize ntakoreka uri igiki koko wamenye ko iyo ntebe wicayemo ni kimwe n'izi mikoro ndiho abandi bazaza bazinsimbureho nanjye ngende ariko uri umuyo ariko nyakubahwa minisita Shyaka nyakubahwa Pidansi Rubingisa
nyakubahwa Deya wa karere ka Nyarugenge, uyu mwagoronome yaba ari ingarigari mwamuhaye cyangwa ugatumuga muti genda ubitobanga uko ushaka, kuko nanjuje ukambaza ibibazo bijyanye na vie privée yanjye nagusubiza uko mbyumva, ariko mu gihe barimo kukubaza ku bijyanye n'inyungu rusange z'abaturage ndetse wakabaye ureberera ntabwo ukabaye witwara gutya. Imvugo zirimo ubwishongozi, imvugo zirimo imvugo nyendagazi wagira ngo suru umuyobozi uri nk'umushumba ku muhanda uragira inka, ntabwo ibi bintu bikwiye, ntabwo ari ryo terambere u Rwanda rwifuza. None ibiti birimo gutemwa bijyanwa mu matanu, ariko basangane n'amatanura ye, ibiti birimo gutemwa niwe ubireberera bigomba kujya no gukora imirimo ye ngo ntuzongere no kumpamagara uretse nubirirwe wasanga basandi kumuvugira ibyo ntavuze. Uvuze gukorwamo amatafari mageragere basiko numva makuru yose yafite ni nyine ejo ari wambwiye ngo ugiye kubikurikirana ngo uraza kumbwira ko bimeze kera ko bavugaga ko umuntu umukozi wa New Life witwa Sare wa wereka mu bwire tufite ikinyamakuru byandike mu kinyamakuru cyangwa ubibwire rero byandikiye mu kinyamakuru cyangwa ubibwire ribu. Ariko mana reka mabwize ukuri, aha baravuga ngo akabigira kabizi karya imboga karitse, natwo tubaye dufite imiyoborere imeze muri ubu buryo iri muri iri shusho twaba turimo kwerekeza habi. Nimba dufite imiyoborere ndetse n'amategeko hano y'u Rwanda badufashe, nyakubahwa agronome sinjye ushyiraho ibihano, Nahimana Pascal sinjye ushyiraho ibihano, ariko sinzi gusa inzego nizikore akazi kazo. Mumbabarire twerekeze mu bijyanye n'agahinda, ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yatumye umujyi wa Kigali ushyirwa muri lockdown murabyibuka neza, wasabye ko imodoka zitwara ibicuruzwa ndetse n'izindi zemerewe kugenda kubwo impamvu runaka zirakomeza gukora, ariko bamwe mu baturage batugaragarije ko imodoka zabo zaheze nzira, izindi ziraparitse n'imizigo yazo, izindi zagiye zikora amatsida mu bice bitandukanye. Buri modoka zitwara imizigo ntababeshye ziba zigomba gukorerwa maintenance, byibura imodoka ya fusi bigomba gukorerwa amaferi uko igiye isafari inagarutse. Noneho tekereza ibyumweru bibiri iminsi cumi n'ine imodoka ije Kigali isubiye Rubavu ivuye Rubavu igiye Kibuye gutyo nta mukanishi n'umwe uyikoze mu maguru, harya ubwo izaba ibirindutse ikanica imbaga y'abaturage bizabazwa nde? Ese ubwo izaba bizize feri ikagenda ikica umushoferi wari uyitwaye umuryango yarebereraga uzasigara he? Izi ni ingaruka zo kuba tudafite abakanishi. Celeste wari iyo nkoko vuba ukicara ahangaha ko watinye kwirya kuri kamera n'undi kwayiguza yawe byose ari kimwe, bitwaye iki? Munyemerere twakire Remi Ingabo Nziza wadukoreye inkuru waganiriye n'abo bakanishi, ibindi mvuga ndaza kubigarukaho nyuma y'uko tumaze kumva iyi nkuru. Turakira ibitekerezo byanyu muduhamagaye kuri 0786686 njyewe nabishyize kuri stati yanjye kubera ko nimero yanjye WhatsApp yanjye it's my private it's my properties. Ikindi bajya kujyaginga social media zanjye bakanariza uko bashaka, ibyo nibibareba, ariko none social media zanjye nzishyiraho ibitekerezo biri muri njye. Njyewe naravuze ngo gufata aba bakanishi bakababuza gukora izi modoka cyangwa bakababuza abakanishi gukora mu gihe izi modoka zitwara imizigo zemerewe gukora, ni nka cyanjye bakubwiye ngo dore ibiryo wemerewe kurya ariko ntiwemerewe kujya mu bwiherero. Ibyo bintu mubyumve neza. Icya kabiri
nimba ruko imodoka zaba mu mayobozi ziba zifite amagaraje akomeye zikorerwa mu kandi amagaraje akabakingirwe yubgayo ari gukora ubwo nuko uvuga ngo rubanda rugufi rusita rutsikamirwe sinzi uko kuba bihagaze none biteye isoni nagahina mu murenge wa Kimisagara aho usanze uri gukora ikamyo cyase uri gukora imodoka yapfuye baragufata bakagufunga avuguzi gasharira gitifu mu murenge wa Kimisagara we noneho yaransekeje cyane ate bavuganye n'itangaza makuru kuri iki kibazo mu bahige ndetse n'ahantu hose hari garage hakirwa umunyerondo ahagarare ariko mana yanjye we reka twakirere ingabo nziza tugaruke mu kanya nuko bareka imodoka zigakorwa z'imizigo mu gihe amabwiriza yo kwirinda COVID-19 avuga yuko nta modoka zemerewe gutwara abantu gusa izitwara imizigo n'ibiribwa zo zikaba zemerewe gutambuka bamwe mu bakoresha na banyiriza imodoka bagane na BTM TV batangaje ko zigira ikibazo zigapfira mu mayira ariko bakabura abazikora bitewe nuko banyira amagaraje batemerewe gufungura kugira ngo bakore ibintu bavuga yuko biri kubateza ikibazo aho imodoka ishobora kumara iminsi 3 cyangwa 4 iparitse aho yapfiriye kandi kirimo n'ibicuruzwa ibyo bavuga ko biteza igihombo bitewe nuko hari ibyangirika nkubi imbogamizi ya mbere dufite hari imodoka bahaye ibyangombwa bemera ko zigomba gukora muri gahunda ya guma mu rugo kugira ngo zibashe kugeza serivisi ku baturage urugero nk'izaje zipakiye cyangwa ugasanga bayihaye icyangombwa itwara ibiribwa noneho ugasanga ipfiriye ku nzira cyangwa sipfiriye hafi ya Nyabugogo isabwa ko twayidepana kugira ngo ibashe kugenda igeze ibyo binipakiye aho ibigeza ariko ugasanga hanini ntibigejeje yo rimwe na rimwe ipfuye akantu k'amafuti ubwo muzigo iracyaho ufite na bugingo n'ubu aho ndi kujya yose kuma mu nta PS yampa ntabwo akiyemeye gukingura umukanisha mugeza akabana ntabwo najya kugenza sina urukongero nanjye ubwanye nyiri imodoka nabuze ukuntu ngirayo uwo imodoka iri ku ruyenzi kugeza ku isaha nta kintu kimwe mfite cyo gukora nasabye uruhushya kuri polisi guhera mu gitondo kugeza n'ubu ngubu nta kintu kimwe baransubiza urabona kuko nta gikorwa ntacyo uwo muceri rero wagombye kurengera abantu none ntabwo numva uburyo moteri yaturuna ntinagire ikibazo ubu biba byatuyobeye rwose ni ukutuvuganira kugira ngo turebe ko bakumva ko niba imodoka zifungure kuko zemerewe gutwarwa ibiribwa banazirikane ko ari n'umuntu arwara n'imodoka nayo ishobora kurwara nk'uko na muganga avura abantu nta mpamvu rero kuvuga ngo umukanishi uramubuza ngo mumukumira gukorwa kandi imodokari ariyo izana ibiribwa bitunze abanyarwanda gukorwa zemerewe gukora ariko ntizemerewe gukorwa kandi mu gihe izi modoka ziba zazanye imizigo ziba zaturunnye ibijyanye n'amaferi aba yakazutse akeneye amaregaraje ziba zikeneye koga ngo cyane nko mu bihe by'imvura ziba zifite umwanda numva rero kurengera ubuzima bw'abantu habagomba kubaho nuko bareka imodoka zigakorwa z'imizigo kuko niba zimerewe gukorwa no gupfa zirapfa batangaza ko icyifuzo bafite ari uko hari amagaraje amwe n'amwe yakwemererwa gukora bitewe n'aho ari mu rwego rwo kugira ngo ajye abagoboka mu gihe bahuye n'ibi bibazo ngo niba umuntu ashobora kurwara akaba yakenera muganga kugira ngo akire ba nyirazo bakwiriye kuba bahabwa ubwo buryo bwo kuba bafashwa mu gihe zigize ikibazo zikaba zakorwa umuzigo iracyaho ufite na bugingo n'ubu aho ndi kugera yose kuma mu nta PS yampa ntabwo akiyemeye gukingura ahubwo twibwe icyo twifuza nuko batanga uburenganzira kuri izo modoka zemerewe gukora zikaba zabona n'uburenganzira bwo gukorwa kuko nazo zirapfa ziba zaturunnye ziba zifite ibibazo byinshi twifuza nuko twumva mwatuvuganira bakagira abakanishi bake bagomba kujya basigara ku rugo niba hari imodoka igize ikibazo ikajya kudepanwa byihuse umuyobozi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda yatangaje ko mu gihe bikozwe muri gahunda hari abashobora kuba bakwemererwa gukora aho yavuze yuko banyira amamodoka bashobora kuba bakwishyira hamwe bagashyiraho n'abakanishi bazajya bafasha mu gihe imodoka zabo zaba zigize ikibazo uretse ko yanavuze yuko ugize ikibazo cyihutirwa polisi biri hafi kugira ngo imufashe ariko bakwiye kwiyoruganiza harimo batiyoruganije ubwabo ngo bashakishe nyine abo bakanishi basaba uburenganzira bwo kugira ngo zibagereho ntabwo ibintu byose iyo bitaruganijwe ntibikora bari bakwiye kuvuga bati twebwe dufite abakanishi babarizwa aha iyo tubakeneye tubasabira ibibari gutya iyo hagize uwigize ikibazo kinakomeye asabirwa uburenganzira bwihuse gutya ariko batabyoruganije agapfa kukubwira gusa ngo njyewe ndi umukanishi ndagiye ntibikora ntabwo bakwiye nyine nk'uko bagira asosiyasiyo yabo bakwiye no kugira uburyo bakora
nitwamenya ngo uyu nguyu se arajya gukora hehe batabitubwiye. Urugero ni nk'uko ngubwo umuntu yakira uburenganzira ku giti cye. Urebe yakira uburenganzira ku giti cy'imodoka ikagira ikibazo bisaba ko asaba uruhushya. Yego. Kandi gusaba uruhushya ni muri sitasiyo. Ariko nugize ikibazo cyumvikana turamufasha nta kibazo dufite. Yego. Yagize ikibazo rwose kiri emergency, hari ibibazo abona byihutirwa. Ubikora nk'ibikeneye kwihutishwa nyine. Ni benshi bagiye bumvikana mu minsi ishize bavuga yuko muri ibi bihe imodoka zitari kubona uburyo zishobora kuba zakorwa ziri kugenda ziteza impanuka ku buryo bukomeye ibiteza igihombo ndetse n'ubuzima bw'abantu bukahangirikira. Ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV i Kigali. Remi Ingabo Nziza reka tumushimire cyane mu ijwi rya Kevin Christian Ibarushimwe. Ariko si bwo rumbwiza kuri Celestin. Ubundi iyo utangiye kurya turi mu kiganiro arabona umbwira ngo unaratse kurira inyuma ya kamera. Nase ubundi ko kuki umwe wayiririye harayivu. Kuki ubu nuko ntimwavuga ko girinda mbi. Tugire boss yakongeraza nindi. Iyo nakomanze irarangiye. Irarangiye. Inzara nini se? Aho parero yakukuye ntagupfa guhaga. Ukurikirana uburyohe ubundi ukumva ibintu urakomeza kuba uburyohe gusa. Shanyamuneka mwodaringa izi nkoko sigara umurasta ariyo kwambara isaha ku kuboko kw'indyo ni ubukire. Ubundi abasilamu bo bambara ku kuboko kw'indyo isaha, kwambara isaha ku kuboko kw'indyo bivuga ubukire. Burya ntawe burya uzana na perezida ntashobora kwambara ku kuboko kw'imoso. Ese ubundi njye mbona ni umutindi? Ntabwo ugeze mvuze umutindi ko yakonje ngo ube umukire. Kandi utari umukire ashobora kuba ari umukene, ariko atandukanye n'umutindi. Umutindi aba ari mubi cyane. Ndashaka kugira ngo mbabwize ukuri. Mvuga abantu babwira byinshi cyane, ariko n'iki kintu cy'igaraje ndabivugaho uburyo bubiri. Hamwe biteye inkeke, ariko ahandi nanone ukajya kujija ukumva ko reka nkwereke Celestin aka kanya uyu munota tuvugana. Mbabarira ugende ujye mu Kagera ariko ruva imodoka z'abayobozi bakomeye n'abifite urasanga barimo gukora Akagera karemerewe. Sinzi nimba kemerewe ariko hari abandi. Ariko nugerayo aka kanya uyu mwanya turi kuvugana ugasanga batari gukora, ngende haguruka ngende. Noneho ukibaza ngo umurenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge ho nukandagiye mu igaraje nuko wanyomba isubire ufatwa ugafungwa nka ni wowe wonyine se ntawushe umuntu. Ni umurenge wa Kimisagara gusa aho nabonye bakabya cyane ndetse banikomye itangazamakuru. Uretse gato banikomye itangazamakuru ngo kuki twavuganye n'abakarishi ba Kimisagara. Ninde wabivuze? Avuga uzi gashaje yafashe abanyerondo abadaburetse urishuwa ko yabivuze biravugwa ko yavuze biravugwa. Ariko nifate nushaka umwire nazo nzikwereke kubera hari urabona nkawe papi tuvuga wemere kugenda muri no guma mu rugo. Buriya iyi modoka yigize ikibazo hari njye bigaraje bo baratijya bo baraduca amande baraduhana ntibyemewe. Bisaba ngo usabe uburenganzira umurenge cyangwa akarere bakabwiraho ni ngo dukurikije uwo muntu uburyo ari mu kazi mwareba umukorera ariko urajya kumureba we arajya kuva mu rugo gute. Urakoze cyane ariko nicyo tubifate nk'ingaruka za COVID. Nimba aya magaraje abafite ibyangombwa byemewe n'amategeko kuki batababwira bati byibura nihakore bake bashoboka ariko tunakumiriza impanuka. Celestin uzarebe imodoka z'amakamyo zihagaze ku mihanda zipakiye amashuri zipakiye ibirayi zipakiye imiceri twari kumwe ariko bajya gusaba ko zikorwa bikanga. Amagaraje yarafunze ni gahunda ya leta niko bimeze. Uturutse Kamonyihura n'amakamyo ngaya aparitse ku muhanda yaheze pane oya ukoresha reality oya pane byo ntahitaba. Urakoze cyane none iyo pane nimba izi modoka zitwara imyaka buriya ziriya modoka baraba zitwaye ntagira biriya byo bapakiye cyangwa se biriya biribwa ari ibyaha. Ibyo uvuga uruhande rumwe nibyo nakubwiye ku bwanjye. Noneho iki gihombo cya nyiri iyi modoka ndetse n'igihombo gitewe abahinzi kizabazwa nde? None se kubera iki batakabaye nimba ingaruka za COVID urazizi? Ubu se abaganga ntibari gukora bavura abantu none abazajya kuvura inkomere zaguye muri izi mpanuka bitewe n'uko rero buri kintu cyose tuzabibaza. Ushobora kureba bimwe mu bishobora kwihutirwa bakareba niba hari ubusabe bushobora kubaho
ariko ntabwo bajya gufungura amagaraje yose cyari hamagara niba bivuga hamagara za nimero hamagara za nimero bavuze basabira aho ruhushya aka kanya cyangwa se kora je fara telefone ngubwire byo oya ariko hari indi link buretse gatoya baba erega hari kintu buretse kintu na buretse kintu nabonye hari kintu kiba kiri emergency guys hari kintu kiba kiri emergency niyo mpamvu kwa muganga bakora urakoze cyane nimba kwa muganga bakora niyo mpamvu turimo dukora exactly nayo magaraje rero nta garaje mfite muri mujyi wa Kigali nta namwe n'abamfite mi garaje yewe nta namura mu wanje nta namusuki wanje n'umugore wanje nta garaje mfitemo na uruga nta garaje atunze ariyo pura yanjye ariko Celeste bitesure n'agahinda izi modoka kuko zizaza zipakiye ibibirayi cyangwa zipakiye ibishyimbo cyangwa zipakiye ibindi bicuruzwa yageraho yakabaye bicuruzwa ariko ikibazo mfite ni kimwe birimo gukora ugasanga ibuze perera giye n'abari bagiye kwimuka rwose irabije ikibazo uzavugana ni kimwe ese tuzavuga ko yagize ikibazo ijya mu igaraje babisaba ubuyobozi bwa mu burenganzira urakoze cyane niyo modoka urakoze cyane kuko amagaraje nazengurutse mu magaraje arenga atanu nsangamo amakamyo apakiye ibi bicuruzwa arimo akora se ntabwo arimo kuyakora bipakiye ahubwo imiceri yatangiye kongera kuboreramo ariko nimba mugira ngo ibyo mbabwira ndababeshya abayobozi muze kano ka mwanya ndi muri iki kiganiro munshyire mu modoka tugende nyababwira ngo injira muri ligaraje nimutaze isangamo njye mfungirwa icyaha cyo kubeshya hanyuma ikindi ni kimwe ibyemezo bya guverinoma bivuga iki byafashwe na guverinoma no okay bifate unsomera ahantu agaragaza ko aya magaraje ibikorwa byemegaraje ntiririmo turabigemera nkaho ibiko ibyemerewe gukora nta modoka zitwara ibicuruzwa zegeze ziremewe ari kwigaraje urakoze cyane izi modoka uretse gato aya makamyo atwara ibiribwa atwara ama essence wemera ko akeneye maintenance nyine reka nkubwire ese ikamyo ikamyo itwara amavuta ubwo izabibuze uyikorera wenda amagaraje ya fere ariko icyo nakubwira igahirima kuri buranga wemera ko uyu mujyi wa Kigali wose iriya kontena ishobora kutwika tugashya nyine icyo niba nkubwira ikimura oya buriya berekana message hari ibitekerezo icya mbere controle technique ntirimo ikora icyo nacyo ni ikintu ugomba kumva bigenze gutyo nayo kuba controle buretse gato ikindi kuba controle technique itari gukora bitandukanye no kumva ko imodoka yabuze break ikateza impanuka impamvu kiriya kigo bakita ikigo hari ikintu navuze cyo mu bumenyi bw'ikinyabiziga papier kiri Celeste ntabwo iki kintu dushobora kuza kugihurizaho abadukurikiye muduhamagare kuri iyo nimero mureba mutubwire ntabwo bishoboka izi modoka zitwara imizigo icyo zifite fre icyo ndi kukubaza uragisubiza ndagisubiza nakubajije nti ninde wagize icyo kibazo arangije ninde wagize icyo kibazo asaje mu igaraje asaba ubuyobozi bw'umurenge mu mangana buretse gatoya buretse iyi muri twakoreye imigabo nziza urayemera ntuyemera icyo ndimo nkubaza bagiye gusaba umurenge urabemera cyangwa urabemera aba banyiri izi modoka bavuga bati turatabaza zaheze ku muhanda nuko abo badasaba bavuga bati dore twanasabye niba bavuga bati dore twasabye polisi ngo bature kuri abakanishi baze badukorere ntiturahabwa izi mpushya urabyumva neza ariko reka nkwereke reka Celeste nta modoka mfite itwara imizigo batagira ngo ni uko tubivuga ngo ikiriho ngo runaka ngo urumva nta modoka mfite itwara imizigo urumva rwose ariko iki kintu tukirebe mu ishusho yagutse twumve ko izi modoka byanze bikunze polisi ntivuga ngo duhore dutangira ushobora kwemera ko n'ejo uretse gato ejo bundi ushobora kudukubita nk'indi guma mu rugo noneho bakayishyiramo n'uturere twinshi cyangwa hafi igihugu cyose wemera ko bishoboka ariko imodoka zitwara ibiribwa ikintu bita ingaruka za covid hari ikintu cyitwa emergency Celeste hari ikintu kiba kiri emergency ntabwo ibyo wabimbwira ngo ingaruka tuzumva ko ikamyo y'amavuta yahirimye shongi tukabura n'abaza kuzimya inkongi twabigizemo uruhare twabigizemo uburangare gaze ntabwo ibi bintu byumvikana uzi n'ibyo urimo umbwira ushobora no kumbwira ngo ambiranse ishobora kugira ikibazo ariko se ambiranse iyo yagize ikibazo nayo irasaba ugasaba mu igaraje muduhe umuntu isaba ariko ahubwo ko izo ambiranse gusaba ni ngombwa amabwiriza ni cyo avuga ariko izo ambiranse imodoka z'imirenge imodoka zitwara abategetsi ziba zifite abakanishi baho bari pamanitse anavuga ati umva shaka harimo amukanishi uretse gatoya uretse se wumva warimo aragenda abwira ngo ahamagara ati umva shaka genda uzanire ka kana gakora mu maguru kaze gatunganya imodoka mfite ahantu ngiye kujya gutyo oya genda mbwira mupango
Agenda na rusha na nicha kagenda genda. Ndi umukanishi wanje. Utavuze cyabwiye tubumera. Ikiriho icyonzi cyoje ngende kuri gaho. Niba birembere mu ishusho yagutse. Tugomba kuzemera kuzibona nimba zitwaye ibicuruzwa. Nge nakubeye. Ubu nsigaye mbona ikamyo inyuma yanjye. Niba nari ngiye kimihuru. Ashaka izindi nkakubaza kwandebise. Yagiye biga igihe cyose nabaje n'ikibi yasubije urabonye. Kandi zabahezemo. Yasabye uburenganzira. Terezo tugarura iyo nkuru. Ureba ikamyo ziparitse mu magara. Nazimwe zitwara imyanda nduba zahezemo. Ahubwo n'umujyi wa Kigali mu mitima icyo batangiye kunuka bitewe n'ibishimo. Nabonye ejo bundi gatatu. Barasabye urabonye. Gende icyo ndimo shaka kumenya. None se genda shaka ngo nahamagaye. Terezo garura iyo nkuru. Mudufashe. Garura iyo nkuru. Uko amagara ejo ntari gukora. Ereganye ntaho nagiye gukoreshamo. Nibagarura inkuru bumve ba nyina amamodoka bumve n'abakanisha baburijwe gukora barasabye byaranze nawe ariko uzikunsetsa basabye gitimu basabye polisi basabye nyirigaraje basabye ndi ababifitiye ubushobozi bose niba birebe mu ishusho yagutse iki kibazo kibugutirwa umuti reka tuve no kuri ibi ngibi kuko hatagira ngo wenda hari igaraje ndi kuburanira nta garaje mfite mu mujyi wa Kigali nta n'ibyo mfite imigabane ariko hatagize igikorwa n'ababeshye ibi biryo murimo kubona ikiro kibirayi kiraza kugera ku note y'igihumbi muri iyi roko da noneho kizaribwa n'umugabo gisibu ndi tuzajya kwiba pe mugane so okay mbere ko tujya kwindi nkuru reka tujye ku butumwa bwa polisi y'u Rwanda umuvugizi wa polisi y'u Rwanda commission of police John Bosco Kabera yamaze arahari yamaze gutanga ubutumwa mu kanya yanyuje ku rukuta rwa Twitter akamaze igihe atari agaragaza uburyo abantu bagomba kwitwara mu gihe umuvugizi wungirije wa polisi Chief Superintendent of Police Apollo ejo bundi yaratangaje ko umuntu uzirara mu muhanda ubwo none munsi hageze amavubi n'amukatsinze akishimira intsinzi ashikirizwa ubutabera ndetse akaba yahanwa n'igifungo cyari munsi y'imyaka 20 gusa uretse gatwira ku izi ndwara nibasanga arwaye COVID ubu rero umuvugizi wa polisi John Bosco Kabera CP akaba amaze gutangaza ariko abantu bagomba gufanira amavuni atsinda mu rugo nta urenga urugo rwe Afrika warakubititse ubuza kurenga urugo rwe mbere Celeste ibindi ayo butumwa mbere y'ubwo butumwa Terezo mbabare twareke inkuru yari mingabo nziza iyihe bishimira intsinzi sibyo arifite hafi nuza kureba urasangamo n'ishusho y'umuvugizi wa polisi nurangiza ntabwo yari we baramwitiranije n'umupolisi ukora Nyamirambo uriyo ufite imodoka mwere ntabwo muri iriya minsi ashobora kuba fande kabera atarahari uri umuvugizi wa kabera se uyu ariko ntabwo ari we ushingira kuki uyu ntabwo ari we ndakwemeye noneho tubaze turabe ibyishimo bya mbere noneho tujye kureba ubutumwa bw'uno munsi noneho umujyi wa Kigali watekeje nabonye ari abantu b'abakoboyi uretse gato wabonye uretse gato ubwire umujyi wabonye ishinyayo wa muntu wari ukenyeye sime ko babonye aho yanditse mu rugo bamaze kumenya aho atuye ntiwabonye akantu nagiye kubona umuntu ariko uriya muntu uriya muntu wese ewa yakuzeho agafureshi ati umujyi wa Kigali wakoze jimu uvuga ngo banyarwanda muramenye hataza kuza kugira umuntu uza kwishimira intsinzi y'amavubi ubuse mufite iki amavubi aratsinze amavubi aratsinze n'abandi ko yatewe umwaka n'umujyi wa Kigali kabisa n'umujyi wa Kigali kabisa sasa rero itsinda kw'amavubi baramwize ukuri ibyishimo ni byacu nk'abanyarwanda turanabyifuza ariko biri kure nk'ukwezi njyewe intsinzi y'amavubi y'uno munsi njyewe ikintu ikintu batangiye no kuyakansira ngo byose ibi byose ni ibitera umwaka amavubi ndabyumva ntabwo tuvuga ko ari utera umwaka icyo nemeza ariko turabuze ngo ibi byose sindi umupfumu sina ariko ejo tuzahurire ku kibuga cy'indege byibura ariko bazashyirwa muri 14 y'agari sarongo ubushize yakamye ikimasa aratubiye none uno munsi yagize ijwi rye ntiwaryumvise uretse gatoya none uno munsi yasizuye ngo noneho ndabivuze ngo niba bubatse indege ngo niba itogota ngo bahite biyizira ngo nibigira gute ngo niba itogota ngo indege ngo niba bayitogosa ariko nibyo yagize niba yaka nyine ngo baragize gukina yitegura kugaruka reka numve ese gatoya uninde sarongo ijwi rya nurirahari nata nakwitaba yabanje kumbwira ubusa bwa mbere bwo yarambwiye ati baranganye nta uri butsinde nta n'uri butsindwe bigenda neza ariko nawe ndabaye na Sarongo ko amahoro y'Imana Sarongo umupfumu w'u Rwanda bimeze bite umujyi wa Kigali wavuze ko hatagira abanyarwanda baza kwirara mu mihanda ngo bajye kwishimira intsinzi y'amavubi ese
ndetse amavubi turaje kuyakira Kanombe yatsinzwe aratsinda nkuko indaguzo umujyi wa Kigali zibivuga biragenda bite ndirimo kwaka eh ndege irimo kwaka yo kwaka sarongo ibyo warayo ntangarije urongero bihamije nanone kuri televiziyo ukitegereye kamaze mu kusengurire eh ariye kure nkariya waranze wamaze kwagira isenye byaranze ubwo bazaze mbatwa twabagira ihene wabona uko baharenga rwose oya hariya n'inshuro ebyiri saro ese saro barazili eshatu eshatu twari mu Rwanda wibuke Libya idukuramo urumva ubuntu bwa gatatu twageze none ku ruhande rwawe se ku ruhande rwanjye amavubi ndayifurije nsinzi ariko ntabwo biza gukunda ndabona indege irimo kwaka nta marira gusa barazili iki barazili iki icyo bazira barakizi nabo rwose nabahamagaye bamaze mbavugishe ntawe urimo kunyitaba goma ku murongo nkuhuze n'undi muntu ariko ubushize ngo watanze igitego umwe mu bakinnyi akigusabye ariyo naze numva ijwi ryawe none namushaka ngo mbavugishe bazabashije muri ukana wafashe iry'iburyo nyamuneka ibyishimo by'abanyarwanda tugaza kureba ko baraza kubona aho bakwiza abantu bashobora kuza kwirara mu mihanda goma ku murongo ngo uhuze n'undi muntu uretse gato aha ngaha noneho celestin umva ko sarongo yigenje reka nze muhuze n'umuntu aha ngaha igihe ukimureba oya ntabwo ari umuhanuzi igihe arimo amureba namubonye uretse guhuza n'undi mufana ukomeye cyane uyu we yavuze ngo nibatsinda ngo Amavubi natsinda ngo arajya kwirebera umuvugizi wa polisi amusabe ko ibihano yabimuha mbere urinde ni umuturage wahese wo muri Gasabo ahangaha ndashaka kujya ngo ndebe ko indagu z'umujyi wa Kigali ziraza kuba impamo ariko zamije ko atsinda cyangwa zavuze natsinda erega burya hari ibintu byo kuduta gukekera ngo yabikomfaminze bavuze ngo hataza kugira ariko jingi irimo gukoreshwa mu muri sona mobile urayifite ahangaha turi kumwe n'umufana w'umukunzi w'Amavubi uri kumwe na Sarongo bimeze bite halo yego umukunzi jay yes urimo kuvugana na Sarongo Amavubi aratsinda arataha Mavuba aratsinda yababa we niko shaka wabikoresha utabanje kumbaza twizere imana y'u Rwanda ni kugura saro ngo wese hejuru y'amazi niko yesa imana y'u Rwanda babonye nayo igenda ku mazi ukabyemera wari warayibonye cyangwa n'ubyo wasomye mu bitabo ariko jyewe wambonye n'amaso aho imana y'u Rwanda turayemera kandi turayizera kandi umuntu ifashe ufite umuti twiza y'inkingi ntayo ari rwose indege irimo kwaka indege yarangiye i Kanombe nubwo amakuru babanje bayaguye indege iri mu Rwanda ntabwo irimo muri kamere indege irimo kwaka yiteguye kubagarura kugira ngo dukomeze imyitozo oya na bene nkamwe turabamenyereye ahubwo icyo dusaba leta ni ugukura abaturage bajye kugira insinzi mu muhanda so umujyi wa Kigali uti iki baturage b'umujyi wa Kigali turabibutsa ko ibikorwa by'imyidagaduro n'ibihuza abantu muri rusange bibujijwe muri iki gihe cyaguma mu rugo niyo mpamvu bw'imikino ya cani gikomeje muri Kameruni dusaba abatuye umujyi wa Kigali ko mukwiye gukurikirana no gushyigikira ikipe y'igihugu Amavubi ubwo izabikina mutanyuranye n'amabwiriza yo kwirinda coronavirus muri utwo kuguma mu ngo zanyu aho kwirara mu mihanda igihe habayeho intsinzi nk'uko byagaragaye hamwe na hamwe ku ntsinzi y'umukino uheruka umujyi wa Kigali urabamenyesha ko uzahirahira akarenga ku mabwiriza yaguma mu rugo azahanirwa kwigomeka byumvikane neza mu gihe twaba dushyigikira cyangwa se twishimira intsinzi y'ikipe y'igihugu Amavubi uzarenga ku mabwiriza yo kuguma mu rugo akajya mu mihanda guteza akavuyo no kubihamagarira abandi azabihanirwa by'intangarugero ubwo rero uwo mufana wawe ninde uwo mufana wawe ndagira ngo muburire ko najya mu muhanda arashinjwa icyaha cyo kwigomeka gihanwa n'amategeko aravuze ati kandi buri inama wagirwa ntiwakwigomeka kuri leta aravuze ati sarongo ati indege irimo iraka nta ntsinzi aravuze ati sarongo ngenemeye ko wagenze hejuru y'amazi sarongo ati kuko usoma mu bitabo muri bibiliya wigeze ubibona ko njye wambonye ko wambonye
hanyuma umujyi wa Kigali byameze gute reminga mu nziza yakoze inkuru twite twumva n'ubutumwe none turebe Pigeon Boss ko Kabera nabo ubutumwe amaze gutanga mukanya cyane tubanze kwa reminga bo nziza turagaruka mukanya Rage insinzi y'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru bamwe mu batuye mu mujyi wa Kigali mu bice bigiye bitandukanye sahashyira saa 5 z'ijoro aho bishimiraga insinzi y'ikipe y'igihugu y'umupira w'amaguru Amavubi bikaba byabaye mu gihe umujyi wa Kigali washyizwe muri gahunda ya guma mu rugo bitewe n'icyorezo cya COVID-19 gikomeje guhitana abanyarwanda uko bwije n'uko bukeye tumwe mu duce BTN yagezemo byagaragaraga ko nta bwirinzi na buke buhari bamwe ntibatinye ndetse no guhuza ibiganza ko naraga na Nyamirambo birashyushye byakaze umuhanda uzamuka kugeza kuri sitasiyo ibintu n'ibirori n'ibirori turimo turaserebura intsinzi Itangazo Polisi y'u Rwanda yashyize ku rubuga rwayo rwa Twitter yaboneyeho kwibutsa Abanyarwanda by'umwihariko abo mu mujyi wa Kigali kuzirikana amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ko amavubi azahora atsinda bikazaba byiza kuzabyishimira ari bazima ibi bikaba byatumye bamwe mu bakoresha urubuga rwa Twitter bagaragaza bimwe mu bitekerezo byabo birimo abagiye bavuga ko badatewe ubwoba n'icyorezo cya COVID-19 nk'uko bigaragara ukurikije ibyaraye bibaye mu ijoro ryakeye ntawatinya kuvuga ko habayeho intege nke z'inzego zigiye zitandukanye dore ko mu bice bimwe na bimwe wasangaga n'inzego z'umutekano zifatanyije n'abaturage ukaba usanga imibare y'abandura ndetse n'abarwara ishobora kuba yakwiyongera ku rwego rwo hejuru reme ngabo nziza mu ijwi rya Joseph Niyonzima BTN TV bamwe mu batumwe kadushimire cyane Reminga Muziza Celestin na Jeff Muzungu hano harumu byeyi hari ifoto agaragara mu kecuru mbira ahubwo agaragaza ko ari yasengiye Amavubi aramumagaye harumu nabasenga musenge tureko Amavubi yatsinda ariko harumu kecuru uri mu gatsatu umpamagara arambira ati nanagusuhuze arambira ati buriya nkubwiza ukuri twizeye intsinzi ati nawe sarongo ibyo avuga ntago twebwe tubihesheje umugisha Je tuzakubwira ngo iryamukuru riratinda ariko ntirihera Amavubi so ikiriho Amavubi ngiye yafatiye iryiburyo nk'umunyarwanda cyo kimwe ariko nanone nyiteguye ku munsi weje Kanombe reka dutegereze turebe gusa aba bantu bajya mu mihanda ejo niriwe nzenguruka mu cyo bitandukanye ndebe uko barimo bapima COVID abaturage barapimaga n'iyi mibare baduha rimwe na rimwe yagiye gishidikanyaho nje hari midugudu nagiye mu bapima nkabona abaganga baramagaye baragiye gitifu bagahamagara bamwe ngo nimwitahire abandi bakambwira ngo abayobozi b'akagari mumenye bano bantu mu bakurikirane tayari barwaye COVID ugasanga mu bantu 13 bararwaye bigenze gutyo ibi bintu bigaragaza ko aba bantu nibo barimo bagenda banduza abandi kubera iki kwanduza umuntu indwara nk'izi ngizi niki nibyo umuvugizi wa polisi ungirije yatangaje ukatirwa igifungo kitari munsi y'imyaka ubu urwaye sida papi ukijomba kazi ukajomba undi mwanyuza sida ku bushake urashaka kunkora kora reka nk'urugero wipimishije wowe ngiye COVID sinakwirwa nzenguruka ntiyipimishije none se nimba icyo gihano gihari reka nshimire umuvugizi wungirije ibyo yatangaje hanyuma ibi byo mu gatenga ni ibiki aba bayobozi izi modoka z'imirenge urugero nka Gatenga hamujwe amashusho ashaka no gukubitwa umunyamakuru wacu amashusho nahari arahari reka tugende tape pari nimba itegeko ari cyo riteganya abangaba bahanishijwe iki cyangwa hari itegeko rivuga ko abafashe barenze ku mabwiriza y'icyorezo cya COVID-19 batagomba kurinda reka bariya tuze kubazaho tuza no kubanyirondo muri rusange n'imikorere y'abantu batwara zira modoka cyane reka tubanze dukurikire kujya tuvirano rimwe tumvise icyo umujyi wa Kigali uvuga tukumvise abapfumu
umupfumu n'umufana icyo bahanganiraho twumvise no umubyeyi w'umugatsata twumvise wenda n'abandi baraza guhamagara reka twumve umuvugizi wa polisi y'igihugu Commission of Police John Bosco Kabera rw'amavubi yari iboye itike yo kujya muri kimwe cya kane mu cyumweru gishize hagaragaye abantu mu bice bitandukanye by'igihugu biraye mu mihanda mu gihe ikipe y'igihugu Amavubi yari iboye itike yo kujya muri kimwe cya kane cy'amarushanwa ya cyane ibi bikaba byarabaye binyuranije n'ingamba zo kwirinda coronavirus gufana ikipe y'igihugu no kwishimira intsinzi ni byiza ariko ntabwo bigomba kunyurana n'amabwiriza ahari yose yo kwirinda ikwirakwiza ya coronavirus uyu munsi rero Amavubi arongera gukina twese tugomba kurebera umupira mu ngo zacu kandi intsinzi niboneka tuyishimire turi mu ngo zacu ikindi ntawemere gukora icyo ari cyo cyose cyaba intandaro yo kwandura cyangwa gukwirakwiza coronavirus turabibutsa ko mbere yuko Amavubi ajya mu marushanwa yakurikiza ibisabwa byose akurikiza amabwiriza yose ndetse no kugeza ubu akomeje kwirinda coronavirus mufana rero nawe urasabwa gukurikiza amabwiriza mu gihe dufana ikipe yacu kandi mwibuke ko nta mora w'ibitego wakwirukana coronavirus nta byishimo byakwirukana coronavirus ndetse nta nakababaro kakwirukana coronavirus uretse gusa kuyirinda umuti cyangwa urukingo nimureke rero dukurikiza amabwiriza yose kugira ngo ntaba ari nge cyangwa wowe wandura cyangwa wanduza abandi coronavirus amahirwe masa ku ikipe yacu Amavubi shingiye ku butumwa bwa umuvugizi wa polisi afandi John Bosco Kabera mbabara duhite twerekeza Kicukiro bambwire nimba abo bantu batakagombye kugira itegeko ribahana ariko umvise ijambo avuze nta mubare w'ibitego wirukana coronavirus nta byishimo byirukana coronavirus nta nakababaro kirukana coronavirus utaza kujya mu mwana wawe amavubi akubise ibitego birindwi bitabagaho mureka serebure ibyo bitego nibishaka bijana byirukana covid 19 nimba rero ngomba kwirinda nkanarinda abandi icyorezo cya covid 19 mugatenga ibi ni ibiki ni umurenge wa Kicukiro ni Kicukiro ya ni Kicukiro yanjemo cyane gatenga rwose ni kimwe baturanye abyara n'abana basa ntaruka nta matayo bose banditse banjiri rwose cyangwa nta ariko nta ruka byose nuko twerekeze gatenga tugaruka gatenga na duhijwi muturebere noneho aburiye ko bafana bamavubi aba bo mwaba tweretse mutubwira ngo ibihano byawe gusa sina Kicukiro iki kibazo kiri aho kandi imodoka z'imirenge njye mu pasaje ubundi yaramfasha ngo ntwaye abantu bane mu modoka babiri inyuma babiri imbere ndangije imodoka y'umurenge wa Gatsata incaho abantu bapakiye ngira ngo ni imfashanyo y'umuceri bagiye gutanga cyane n'abaturage bapakiyemo ndavuga ngo iyi modoka si yanjye ariko bariya ngo ngo zira ni suspect No yeah. se zira ntabwo zirwara covid suspect se ntabwo zirwara covid ubwo afande kabera amenye n'abandi abwira mbonera bona none ariko ayo mahirwe wagize yigeze kumbaho muri ya vize ya mbere guma mu rugo yewe nari ntwaye umuntu umwe yicaye imbere kandi baravuga ngo umuntu umwe shoferi ugomba kuba imbere iruhande rwawe ntawe uriwe undi yicaye inyuma ku ruhande rwo hirya ngize amahirwe akibimbwira panda gari birahise panda gari ya polisi ihita nawe imbere hari namwe aha yihagarike hagarika panda gara yigenda noneho turuburanire hano ngo iriya ni ya polisi ya polisi se udahangara ya polisi ni ibitwara umuntu imbere hano ngo ariko ndavuga ntari kwihari reka tubanze turebe nta byariko uravuze ngo namwicare imbere mwebwe murahicaye ubu baraje banyihe reka twerekeze Kicukiro tugaruka mu kanya handi mu polisi nshaka kugaragaza ngo ngenza nkona mu muhanda mafuti ufite nyavuge ndaje kure kuri munyamafuti tuze mu kanya umurwayi wa mbere w'icyorezo cya covid uva ku butaka bw'u Rwanda hagaragara umurwayi wa mbere w'icyorezo cya covid 19 tariki 14 werurwe mu mwaka wa 2020 inama y'abaminisitiri yateranye tariki 21 werurwe 2020 hafatuyemo ingamba zo kwirinda iki cyorezo cya covid 19 aho hanafatuyemo gahunda ya guma mu rugo ku baturage batuye mu gihugu cy'u Rwanda bose uko ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byagiye bisohoka umunsi ku wundi ntibyahwemye kugaragaza ingamba zikakaye zo kwirinda icyorezo cya covid 19 harimo kuba buri muntu agomba guhana n'undi intera ya metero byibuze nka kimwe mu bwirinzi bw'iki cyorezo cya covid 19 ni icyemezo gisa nkaho cyagiye giterwa umugongo n'inzego bwite z'ubuyobozi nk'inzego zibanze aho wasangaga zifata abaturage zikabatwara mu modoka
y'isuku n'umutekano babacucitse ukibaza nimba w'iki cyemezo kitabareba bikakuyobera. Byaje kuba kandare mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu tariki 29/2021 ubwo mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro umunyamakuru wa BTN TV yahageraga agasanga imodoka y'umurenge wa Kicukiro ihagarariwe n'abanyerondo barimo gupakira abaturage boshye bapakira imizigo. Ubwo yafataga amashusho ndetse akanababwira ko barimo gukora ibinyuranyije n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kandi aribo bakagombye kubibungabunga. Abari bari muri iyi modoka harimo abanyerondo ndetse n'umushoferi utwara iyi modoka bashatse gukubita uyu munyamakuru ndetse no kumwambura ibikoresho by'akazi ngo aya mashusho abatajya ahagaragara. Abantu mwakabicajije ahantu ubwo ni ubucucike. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kicukiro Dusabimana Vincent ku murongo wa telefone avuga ko aya makuru atigeze yamenya ndetse ari nabwo bwa mbere abyumvishe mu matwi ye ngo ariko ubwo babimenye ngo dore icyo bagiye gukora. Ntabwo nigeze menya ayo makuru nuko byagenze kuko ibyo ari byo byose abantu baba barenze ku mabwiriza yaguma mu rugo irondo rirabahagarika barangiza bagashyirwa ku kagari nyuma noneho rero bakaganirizwa harimo na bamwe bitewe n'uko nta impamvu zabo zitumvikana bajyanwa kuri stade bakajya kuhanirwayo hari ahantu kuri stade hano ya IPRC tubajyana ariko uko bimeze abantu barenze ku mabwiriza n'ubundi nk'uko biteganywa bazwi impamvu barenze ku mabwiriza kuko umuntu wese uvuye mu rugo asohoka kubwa impamvu iyo ari umuntu utabashije gusaba uburenganzira kuri polisi kuri iya message baba bamuhaye ashobora gusaba ku mudugudu akagaragaza ikibazo gitumye ava mu rugo noneho akagisobanura ku bandi baba bari mu mirimo kandi yemewe baba bafite amakarita y'akazi bo baratambuka nta kibazo tuvuge nk'abaganga n'abandi bantu bakora muri serivisi zitandukanye zemewe gukora. Bimwe mu byemezo by'inama y'abaminisitiri bisaba ko abantu bagomba guhana intera byibura ya metero mu gihe muri iki gitondo imodoka y'umurenge yo yari yapakiye abantu nk'upakira imizigo ibi byo biremewe. Ese hari ubudahangarwa izi modoka z'imirenge zaba zifite ku buryo zipakira abantu muri ubu buryo? Ibi byo ntibishobora kuba intandaro yo gukaza umurindi kuri iki cyorezo cya COVID-19. Ubwo se yari ipakiye bangahe? Yari ipakiye abantu barenga 10 inyuma muri bus. Aya ubundi ntabwo byemewe gutwara abantu nabo barenze umubare kuko nibura abantu batwaramo ni 4 buhoro buhoro kuko n'ubundi ntabwo babajyana kure ni hafi mu kagari kari hafi. Ntabwo byemewe nta nabwirinzi bundi wavuga ko dufite cyangwa umushoferi yaba yari afite wabatwaraga kuko nawe yaba ari amakosa yaba yakoze gutwara benshi. Kuko uyu munyamakuru yahutajwe ndetse akabangamirwa mu kazi ke nabyo yavuze ko uyu munyamakuru atigeze abimenyesha ngo ariko nabyo bagiye kubikurikirana bwangu. Ngira ngo ubwo bimbwiye tugiye kubikurikirana kuko ntabwo ayo makuru nari nayamenye yaba ari umunyamakuru wari uhari ntiyampamagaye ngo ambwire ati yenda tugiriye ikibazo hano cyangwa n'umushoferi wambwira ati twahuye n'abanyamakuru kuko ibyo byose kuba umuntu atabimenye ahabimenye reka tubikurikirane. Ikibazo cy'inzego z'ibanze zirenga ku byemezo by'inama y'abaminisitiri mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 ntabwo kigaragaye muri aka karere ka Kicukiro gusa kubera ko ari ikintu inzego z'ibanze zisa nkaho zagize ihame aho bafata abaturage babagiriza kuba barenze ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 bakabacucika ahantu hamwe mu gihe abasaba ko buri muturage wese yakagombye guhana n'undi intera ya metero nka kimwe mu bwirinzi bw'iki cyorezo cya COVID-19. Hakwibazwa igihe ubuyobozi buzumva ko kubahiriza ibi byemezo ndetse no kurengera ikiremwa muntu mu kukirinda iki cyorezo cya COVID-19 bazabigira ihame bikakuyobera mu gihe bakagombye kubishishikariza abaturage aribo babyica nkana ndetse ntihagire n'itegeko ribahana. BTN TV mu murenge wa Kicukiro mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi. Okay, murabibona Kicukiro hariya dereka tubanze twisegure ku bakunzi bacu amafoto amashusho mubona arimo kubyina. Abyina hari impamvu. Icyangwa tuba tugira ngo murebe ikintu uko bimeze. Urumva umunyamakuru wacu yarabangamiye ku buryo bukomeye. Abanyerondo abangamiwe twebwe iyo plan A yanze dukoresha plan B. Mpaka tubonye ishusho ewa. Twakwemera tukagenda na kagataro niba kabaho tukagufotorera hejuru. Twakwemera tukajya mu giti
tubonye n'uburyo twakwambika kamera agapusi kazuka kirukanga n'ariko kagufata kakatuzana amashusho nkariya wahengeka mu bundi buryo ariko mu modo kuri iki mukambi bishakije ubundi byo gukoresha ariko tubone ishusho ubundi akarere ka Kicukiro kawamuhe muzimu ahubwo ari na Karuhango hari giye Kicukiro tutavuganura Kicukiro gasabo Kicukiro Ruhango bimaze kubikura kuba tumaca umatwi yanjye tukiri Kicukiro mbaro rebe umuturage umaze ibyumweru bitatarara hanze baranze yarasohowe n'ubuyobozi bukabuza abandi baturage kumukode kumucumbikira uve kuri ibyo ubuyobozi bukabeshya itangazamakuru bwabeshye ngo iki ngo ikibazo urajumbedeye ariko barangije noneho bajya no ku kinyamakuru kimwe cya leta barabeshya ngo umuturage yafashijwe ari bamwe mu bayobozi reka tubanze turabe inkuru ndaza nk'uhe ingero zishingiye kuri ibyo undebere bamwe mu bayobozi b'iki gihe dufite nituva Kicukiro kugira ngo urebe ukuntu ibisa bisabirana unyemerere tujye Ruhango urebe ahantu hari ikiyaga cyacukuwe n'akarere abantu bakaba barimo gupfiramo umuturage akaba yaramenwe turaza kujya kuri mudugudu wari umwe ari umwe n'umugore kugeza ibyo nabyo ndashaka kugira ngo tuze kuza mu Nyarugenge ngo tubari turafunzwe barasinze bageze ubwo barwana mudugudu akarumwe akajyana inkondo ariko mudugudu hano namushimye mudugudu ariko ngo bamuhagaritse ariko bamurenganyije yarenganye mudugudu bamusubizeho reka twerekeze Kicukiro uyu muturage amaze ibyumweru bitatu hanze ubuyobozi bw'usubiza itangazamakuru yaramaze ibyumweru bibiri hanze ndaza kubaha ingero zihura n'ibyo muza kumva mu kanya namwe mumbwire umuturage kwisonga urakoze baje tereza naye ingaruka ngo kuko aba yatanzeho bafashe tumugabwa akaboko karavunitse ntabwo mbasha kugira ibintu nkora n'ikintu kije kireba abandi nje ntabwo bashaka kukima no muri covid irangiye umukuru mudugudu umukuru wiso witwa Rukara yarambwiye ngo niwe perezida ngo ninge kubwira Kagame ngo ampereze ibyo kurya nabwo barabinyimye bitewe n'utubazo nyine tureture ngibyumweru bibiri birashize musabye Yezu Sylvia utuye mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali arara hanze imbeho n'imibu imvura nayo imunyagira ngo ari byo byo kurya bye bya buri munsi uyu mukecuru w'abana batatu avuga ko mu busanzwe yahoze atuye mu karere ka Kayonza nanga ariko nyuma y'amakuru yaje gutanga akamugiraho ingaruka ngo kuko aba yatanzeho bafashwe bagafungwa ngo kandi bafite imiryango ikomeye agatangira gutotezwa ku bubwo akaza mu mujyi wa Kigali asa nk'uhunze ngo ariko nabwo bikamukurikirana kugeza ngo ahacumbitse atajya haguheka ngo nyuma y'uko yaramaze muri iyi nzu gihe kingana n'ukwezi adafite ubwishyu ngo yaje gutungurwa n'uko ubuyobozi bw'aka kagari bwaje bukamusohora muri iyi nzu yakodeshaga ngo ndetse bakanabuza abaturanyi ko hagira umucumbikira ibi nibyo afata nk'urwango yangwa n'ubuyobozi ari nacyo ahera atabaza ko yakabaye akorerwa ubuvugizi muri iyi minsi bansohoye mu nzu nyir'inzu nayo imideni ry'ukwezi kumwe ananirwa kwihangana aragenda abwira mukuru w'umudugudu amwohereza mu kagari aragenda mu kagari yandikisha ko muri mideni ry'amezi abiri ariko hari yaribagije ko twakoranye inyandiko nari ngeze mu ideni ry'ukwezi kumwe umwana arihagaze ku kazi nanjye ni ugushakisha arabizi ko ndi ikimuga nta bindi bintu birebire nshoboye gukora arangije anga kunyihanganira nkera gutabara na sosiyali w'akagari nibo baje kunsohora mu nzu ntabwira se ibintu basi ni mu bijyane mu kagari arambwira ntago byashoboka ko banjyana n'inshake honje ntabwira se bamfashije nkashakisha ahantu n'abandi yenda mu minsi mike ya nanjye nkashakisha ngo twashakishaga tukamwishyura arangije ambwira ibyo ntabwo bimureba njya kure ku murenge mbanana na sosiyali w'akagari sosiyali w'umurenge nawe nta kinigeze amfasha ambwiye ni ndebe gitifu muri iyi covid ntaho wamukura ntaramuhamagaye ntangiye kumubwira ibibazo arankupa none nkaba ndimo ndajya gucumbika ku muhanda twagerayo bakagira ikibazo ko turubazanire iki cyorezo ubwo urumva biba ari ibibazo ni ukurara aho ejo uje ukuntu umuntu akongera akarara aha ngaha ni ibibazo birebire ubwo kwadishaga yitwa nde nyiramazu bamwita Ibambasi Aline ngo yarambwiye ngo nta hamwe namureka umukuru w'umudugudu bakorana byinshi arambwira ngo we ngo akantu k'amafuti imbere yanjye wajya kundegaheje
rero nta kuri nabigenza navuze rero cyiza reka ncacye ahantu bagumye kumfasha ntabwo nagumye kurara hanze kongeza imana mbonye nomero zanyu ndabahamagara kugira ngo mumfashe mu nkuru y'uvugizi yenda mbone niba bamfasha cyangwa nabona nabandi bashora kumfasha nkabasha kubona icumbi muri iyi minsi bo nancumbitse eh musanzwe ufuka he mu karere ka Kayonza ariko nababwiye impamvu ntago nago sosiyali warabizi cyane bituma ntajya yenda ntago nabashiye kuganira nawe impamvu utajya kuba Kayonza ibyo twabiganira atari kuri fone batari kuri kamera usibye ibivugwa n'uyu mukecuru w'abana batatu uvuga ko arimo kurara hanze anyagirwa ndetse izuba rikamusanga aribwo buzima bwe bumushaririye binashimangirwa n'abaturanyi be ngo ku buyobozi bw'akagari bwabasabye ko butagomba kumubikira ibintu cyangwa se kubacumbikira ngo ku mpamvu nabo ubwabo batamenye nubwo bashimangira ko aho u Rwanda rugeze kuri uyu munsi wa none ngo ibi bidakwiye uyu mubyeyi no yari umuturanyi wacu nyine yajyaga abona amafaranga yo kwishyura bimugoye cyane ubwo nyirinzu nyine kubera kwihangana gukeya ahita ashaka ubuyobozi baza kumusohoramo mu nzu ibintu bye babishyira hanze twebwe nubwo avuga ngo ntabwo twigeze tumubikira ibintu kuko abayobozi baje kubisohora nibo bavuze ati ntimubigire mubibike ubwo na nyirinzu avuga yuko tutagomba kubibika rero kuba tutarabyanuye nta bugome bundi nta n'umutima mubi twigeze tubigerera nk'uko byagenze ni ukuvuga ngo ni itegeko nk'aho n'ubuyobozi ndetse na nyirinzu yego n'abayobozi babivuze ko tutagomba kubyanura na nyirinzu avuga ko tutagomba kubyanura nyine ngo ntitumucumbikire ibi birakwiye kuba umuturage w'u Rwanda ashobora kumara ibyumweru bibiri hanze yaratawe hanze n'ubuyobozi ndetse bakabuza abaturanyi kuba bamucumbikira ibyo birakwiye oya muri iki kinyejana tugezemo rwose ntabwo bikwiriye tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro madamu Mutesi Solange yavuze ko kino kibazo ngo batari bakizi ngo kubera yuko uyu muturage atari yarigeze agaragariza ubuyobozi ikibazo afite ariko ngo kuri ubu ubuyobozi bw'umurenge ari cyo bugiye kumufasha ndahiro ngira ngo wenda ntabwo yasohowe n'akagari kuko yahawe preavis na nyirinzu kuko ari nawe nyine nyirumutungo nyuma yo kumara iminsi atamwishyura barumvikana babahana integuza igira ngo icyo uriya muturage atakoze ni ukugana ubuyobozi ngo abumenyeshe imbogamizi yagize anabubwiriye icyatumye atabasha kwishyura integuza atabasha kwishyura ubukode nk'uko yari yarabisezeranye ajya gukodesha inzu cyakoze ubu yamaze kumvikana n'umurenge ko agiye kubegera akababwira imbogamizi yagize akababwira ibibazo yahuye nabyo kuko wenda uretse kuba twasubiye muri guma mu rugo tumazemo icyumweru ariko ikigaragara ni uko integuza yayihawe imbere ya guma mu rugo igikurikiyeho rero ni uko agiye kugaragaza imbogamizi yagize hanyuma ubuyobozi bukamufasha gushaka igisubizo cy'ibibazo arimo numva inama twatanga n'ubundi no ku bandi baturage baba bagize ibibazo igihe hari amasezerano yagiranye na mugenzi we ku mpamvu zitandukanye akaba atabasha kuyubahiriza yajya twegera nk'inzego z'ibanze tugafatanya kugira ngo tumufashe gusohoka mu kibazo aba yagize kwihutirwa ubu ni uko yahanye gahunda n'umurenge ubu rero igikurikiraho nyuma yo kureba uko ikibazo giteye imbogamizi afite n'ibibazo afite baramufasha gushaka igisubizo hakwibazwa nimba koko ubuyobozi bw'umurenge butarigeze bumenya iki kibazo mu gihe uyu muturage yasohowe mu nzu yakodeshaga y'icyumba na saro 2025 akaza gutabwa hanze n'ubuyobozi ndetse n'inzego z'umutekano nimba byaba bitarakorewe raporo bikakuyobera ikibazo cy'abaturage badafite aho baba ndetse n'ubuyobozi bugakomeza kubirenzaho utwatsi ntabwo kivuzwa gusa hakibazwa igihe rubanda rugufi ruzahabwa uburenganzira bwo kugira aho buba bikakubera ikibazo cy'ingutu ubwo twakoraga iyi nkuru twaje kumenya ko uyu muturage ubuyobozi bw'akagari bwamusabye gushaka inzu akodesha y'ibihumbi 10 ngo nabwo bakamwishyurira igihe kingana n'ukwezi kumwe BTN TV mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence papi okay aho ni Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndaza kubasomera mwene sirake ni mbona umwanya papi nuko nta ucecekesha umuyobozi ubuyobozi buhere ubundi ubuyobozi buhere iwawe mu rugo bugakurikiza heza bukareberwa n'umutwara sibo
agakurikiraho iki se mudugudu agakurikiraho iki se akagari reka tuba turekeye twe kujya ku murenge n'akarere gukomeza numva ari niba ari urugagarame niba ari iki uko bigenda gukurikira none se yasohowe nabandi n'akagari none se de yavuze ngo iki ngo ubuyobozi ngo abaturage bazaje begera ubuyobozi mu gihe bahuye n'iki kibazo ngo ikibazo cy'abare cy'ubuyobozi none se ku ruhande rw'umuyobozi ushinzwe ko rw'akarere ntabwo akagari ari ubuyobozi ubwo niba aringa niba ari baringa umudugudu ubwo niki mubaze ndumvira hari umuntu wakoresheje terime ariko byihorere mu gihugu nini ubwo uri kuvuga ku terime ibihugu nini none niba akagari kabaye baringa ubwo munsi y'abaringa haraza iki igihugu nini none se munsi y'igihugu nini haraza iki twarangiza noneho uretse ngo abayobozi b'akagari basabye abaturanyi ko bigomba kugenda gute ahubwo se ngo buretse tubanza turebe n'inzu ngo ibihumbi cumi ngo ashaka noneho umuntu muri guma mu rugo ubundi se guma mu rugo ko utabona n'imodoka ikwimura wose uwo muntu umujyane noneho bikozwe n'ubuyobozi warangiza ukambwira ngo umuturage ku isonga warangiza ukambwira ngo hari ijambo ryigeze kuvuga wenda twihutiye mu mwanya urimo uratugenda ariko ringarukireho wavuze ngo iki hari ikintu wavuze ngo kino wasorejeho ni ikivuga ko ngo bakoresheje ikindi gitangazamakuru ngo cyandike ngo iki bakoresheje ikindi gitangazamakuru ngo bavuge ko umuturage yafashijwe ahubwo njye ndibaza ibitangazamakuru biba bikoreshwa n'indonke ni ukugira ngo mwimure agacumi ka sentire zanyu by'ububwa ibintu biba murimo ni ibikiko noneho nimba turi itangazamakuru bivugira abaturage mwagiye mubare mukavugisha ukuri kuko uri guca mu ziko ntigushye ibi binyibutsa kahise uzi icyo bita kuzura kabuze hari mu mwaka w'ibihumbi bibiri niba nibuka neza na cumi na kabiri cyangwa na rimwe gutyo noneho utekereza ariko kugira ngo ubuyobozi aribwo burema ikintu cya munyangire mu baturage ngo muramenya tuzagira umucumbikira abe hanze wumva unezerewe uri muyobozi iki edayeri we muyobozi ushatse wavuga ngo njyewe ntacyo nicyo nta n'icyo maze imbere y'abaturage nde umaze iki de yaba afite abakozi umukozi umukingurira porutaye umutekera imodoka agenda mesante imwebwa na guverinoma urabyumva neza ni ukuvuga ngo rubanda rugufi uzi abahanzi bacu ni abahanga diporomate yaririmbye ngo uwijuse n'icyo adakora akanyirarunyonga asimbuka n'umugore uwijuse ntacyo adakora urugero narengeye kuguha ijeri muri uwo mwaka nakubwiraga ntibuka neza ariko za bibiri na cumi na kabiri gutyo nakoreraga ruhamwe njya gukora inkuru urabona ibi bintu by'imihigo bizanica ibintu wakoraga siti radiyo icyo gihe ndi kuri televiziyo hari niba atari na gatatu ikintu kiriho ni iki baragiye bafata icyo gihe oya wabuze mu gacungabikorwa wimuye abaturage akabaherekesha isombe ze oya hari isombe hari undi wafashe abaturage bazana igitangazamakuru edeni cya leta nanabivuge icyo cyari gifite televiziyo mbere icyo gihe noneho abaturage bahantu bita muko murabyibuka narahaje ni muko muko nta muriro w'amashanyarazi wahabaga gitifu aragenda azana icyo gitangazamakuru baragenda bazamukuraho n'ikizamukaje ari hariya bazana abaturage barabazana babiri cumi na batanu cumi na bitanu buri muntu abandi babemerera amabati barimo bubaka bazana amapoto bifotoreza iruhande rw'amapoto ngo ntibavuge ko hari umuriro abaturage ubu turashima ubuyobozi bwacu ni uko twabonye umuriro w'amashanyarazi kumbe bagiye kubafotoreza ku mapoto y'amashanyarazi ariho nijoro hano hafi ubu se bwari wagerayo banza none ubu waratangiye kuhagera turagenda ngo nyuma dukore iyo nkuru abaturage bagiye kuvuga gitifu y'amabati yabemereye amera nk'ay'abandi arayabima none n'uwo bemerewe cumi na bitanu hari uwo bari bahaye bitanu bamusigayemo icumi barangije bati baraje baradutwara bajya kudufotoza ubu se hano urabona hari umuriro umuhita ibaza umunyamakuru najya kubishyiraho ajya kuvuga ko ku gace karimo umuriro icyo ngiye ndibuka abantu bo muri perezidansi ubwabo muri viraje ubwo niba babyikuriye urebe kabusho ni ku kinyamakuru cy'imvaho kuri iyi nkuru byahise bihura n'indi nkuru imaze iminsi turaniga ku mbuga nkoranyambaga bavuga ukuntu ngo umuturage yagiye agakubitwa na gitifu w'akagari ngo asanzwe barimo gutera akabariro noneho ngiye kubona umuntu ahakoze ikindi kinyamakuru cyandika ngo amashira kinyoma
ku muturage uvuga ko yakubiswe na gitifu ngo habaye inama ngo habaye none se uyu muturage kuki abatagiye kuvuguruza inkuru kugitangaza makuru byaciyeho bwa mbere ndetse n'inzego z'ubuyobozi zikabivugamo ariko kubera ko abacu inyuma bagakora ibintu birimo aguye n'inyandiko z'imbano hari byitwa ibya leta ariko hari ibintu none hari ibintu maze kubizi tujyano hepfo kwa mirimo noneho katri prarishenya ugitangaza makuru kimwe cyangwa bibiri umubwire umukabira ngo rero kubifata se shaka kuza kwamujije tukatayerekana ko nta utwanyuza nibyo nyine umureke ba celeste ngo nibo banza bigenga babinyuza nimureke nese nimureke ikinyoma cyanyereka ifi ngo njye kukubwira ngo ni inzovu ngo ni inka reka tujye dukubitira ikinyoma hakubuye nimba dukunda iki gihugu uzanzanira umushwe nkoko njye kuvuga ngo bamuhaye inka kandi bamuha umushwe ntago bibaho abanyamakuru bameze gutya rero hari n'ikinyamakuru kimwe nabonye kirimo kuvuga ngo hari igitangazamakuru mpuzamahanga ngo cyasebeje umurenge kandi umunyamakuru atari umuvugizi w'umurenge ndibaza ngo ese ni ikibazo cya gahunda yaguma mu rugo inzara iri kubashima mugakoreshwa mwamaze kuba inkoma amashyi tubimenye ibi bintu ariko hakaba n'abandi bayobozi hari umuturage mpamagaye rugerero ibirimo bibarugerero mu kanya barimo barasenya amazu y'urubavu rugerero ubu tuvuga umuntu utanze 300 arimo arubaka hagira abandi babikora ibyangombwa abandi bakagendera kuri babandi nubwo bakoze amakosa ariko barimo barareba ngo utahaye wa mbishinzwe ubutaka mu karere ka Rubavu ubu nonaga muturage hamagara ati mwadutabare erega bagiye gusoza manda ya Celeste uwo muntu w'ubutaka muri nadakuramo amasaziro cyangwa akuremo gereza ibintu ni bibiri ntakundi ni iyo miyoborere turi rugerero niba banadukurikiye bakurikirane ushinzwe ubutaka mu karere ibyo arimo akora aho ngaho ibyo ngibyo ntuka ubu nonaha turimo tuvugana twari turi Kicukiro tujye mu Ruhango babara tujye Ruhango urebe icyuzi cyacukuwe n'iki na karere hanyuma abaturage bakaba barimo ku kigomo bakanapfiramo kuki batagikorotira batakizitira baragira ngo kimere nka kimwe cy'akadahoko kirihuye cyamaze abantu ibyo bikorwa n'abahe bayobozi meya utajya mu baturage udahari yavuze ngo arashaka ko tuzahura tukicara ngo tukamenye icyo dupfa ntacyo dupfa nanjye sinzi undi wamamagaye yaravuga ngo nukora ibyiza uzemerwa ariko rero abandi bantu mwitwaza ngo muziranye n'abayobozi ikintu kimbabaza ni uko babitiwe ku baperezida wa repubulika ngo impanuro babaha ngo nyakubahwa wa perezida wa repubulika ngo ntabwo ariko kuno babeshya ngo ntabwo twari tubizi bagera hejuru bakavuga ati ubwo batari babizi ariko babigosore iyi mvugo imaze kurambira na ndetse no kuhera isesemini hato kuri hato erega hari abandi biyemerana umwanya barimo hari uyu mupolisi niba ari AIP nyenyeri imwe wae yakoreye ku kinama noneho arafata abantu ariko mu gitondo noneho kare nigeze kubwira umupolisi n'umwana ariko uri umupolisi wanyu ni mushya cyane umupolisi wakoreye ku kinamba uyu munsi niba ngo ari ku gitondo ubwabo niba ari ndi urabona ngo urabona ngo tuba turimo tumumenyereza akazi arimo ababivuga abandi nabo babonye ko ari ikibazo we arimo arafata imodoka akazi ishyira ku mirongo ntabwo arimo baka ibyangombwa wa wundi noneho yishyiriye kugira ngo yereke kuko ari bosi we uza izo amaze gucekinga clearance cyangwa ibindi byangombwa arakubwira ngo reka ntabwo nemere kugiye kubwiriza kwemera ko ziyita ngo mpaka ngo uyafane nizo kuzigira none warimo aragendera ku murongo ngo ndashaka ko nuramuhanda neza hano akongere ziratonda umurongo akagenda kigira ku murongo noneho nyuma jena namubaje none se iyo bamwe bacekinze nta nubwo bacekingira abantu ngo njye ndashaka uno murongo umere neza nongeye ndi mu icyo ugamije ni ukugira ngo utinze abantu cyangwa urukekinge ni mwizera none arangije ngo ariko wabona ko kiriya gipapuro gishyiraho clearance irahari n'urukenge nta kibazo ufite agina n'abandi wenda bamwe nabonaga nta kibazo ariko mu buryo bugaragara aravuga ngo harya ngo ufite ikiganiro usanga ntabwo ngo ngiye zino saa tatu gifite saa sita ngo yaba ari saa sita nkongereho indi saha ukereweho indi saha ndabona noneho ugiye kunyereza indi hano se noneho nakwata imodoka nkagenda ngumva ngo uparitse ngo ibyo byihorere agerekera izindi ku murongo niba arimo yiga gukora umupolisi niba ari AIP niba ari siku bwabo niba ari indi wakoreye ku kinamba hariya niba polisi mugiye gukoresha abantu nk'abariya ibi biratuma byica isura ya polisi mujye mukoresha abantu mubanze munabagira inama n'abandi bagenzi barimo baramugaye wenda ntibumve nabi ariko baca umugani w'umuryango wawe ngo nta muryango ubura ikigo ariko namenye amakuru ashobora kuba ari bwo ngo kijya mu muhanda noneho ko akundi yerekane ngo ko afite inyenyeri yasasazwe yakoraga ngo ahandi nayimenye njye ntabwo menye amakuru hari n'umuntu wa hedikota umwe twavuganye nawe ngo reka hari ingengo biba byagize gusa urasaba umusada dufite transparency yagize gute none se tumenye ngo arimo arashaka wenda bo za ruswa birirwa bashinja traffic bamwe muri mwe
wenda bakora gutyo munyuma mukibaza ngo ubushakashatsi bwo gushakira amata mu matako ari no gushakira amata mu matako y'injango celeste hari ibintu buryo ugomba kumenya reka twerekeze ruhango tugaruke mu kanya mumbwire ngo umuturage ari kwisonga kwisonga ruhango Ni mu kagari ka Buhoro mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango ahavuga urupfu rw'umugabo w'imyaka 30 witwa Guhitonze Claude wapfuye yahuye mu kidendezi kirekire kirimo amazi ikingo cyacukwemo itaka ryakoreshwaga ubwo hubakwaga imihanda ya kaburimbo mu mujyi wa Ruhango umuyobozi w'akagari ka Buhoro ndetse n'abaturanyi b'uyu nyakwigendera Guhitonze Claude bagana na BTN TV bavuze ko ngo uyu Guhitonze Claude yafashe icyemezo cyo kwiyahura ngo nyuma yaho yatemaguye urugi rw'umwe mu baturage maze aramurega ibyo ahere wafata umwanzuro wo kwiyahura abyita kuruhura umuryango we ndetse atinya kujya kubura ari muramo we arabasamweri yatubwiye ko yaje amukurikiye bari guhigishaho agiye kwa ko yasize agiye umubyeyi we ko atazaburana twabashije kumenya amakuru ko byatewe n'uko asanga afite ikibazo cyo mu mutwe hari aho yari yatemaguye mu gihe cy'umuturage abasha kumurega umureza mu gihe bamuhaye convocation ngo yitabe n'umusa ari kuburana aza kugaragaza ko atari buburana ari bubaruhuka ariko hakaba hari akabazo yari afite mama bari bagifitanye bagiranye ikibazo ngo batonganye baratukana batukanye afata ifone n'umuhini ajya gukura urugi rwaho mu mama acumbitse hari mu rugo rwa Mazimpaka Andre toileti yari hari nayo arayihinga arayirangiza numva arampamagaye kubera ko narindi ku igare ndi kunyonga ati se shati wamenye ibyanjye ndavuga nti byawe ntago nabimenye tejo barandeze nyina itabyendereye Mazimpaka Claude arongera araduhamagara kuko twatumaze kubitsinda ry'abantu benshi cyane tumaze kuba benshi mbese nuko araduhamagara washango muraye mureba ngo nta kintu njyanye ngo ngo umugore ngo byose arabisigaranye bakomeza bavuga ko ngo uyu Guhitonze Claude n'ubundi yarasanzwe agerageza kwiyahura ibyo bavuga ko ngo yarasanzwe afite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe kugira ngo yiyahure n'ubundi yarasanzwe n'ubundi ari umurwayi ariko ubundi yari yiyahuye inshuro zirenze enye ubwo yari ipota tumutesha yigezemo hagati sije avuga kuko n'ubundi yarasanzwe mu burwayi akimara kuvuga amagambo angana gutyo ageze hano nahise ngira ubwo umutima wahise umputa avuga nti uyu muntu byanze bikunze agiye kwiyahura muri aya mazi umuyobozi w'akagari ka Buhoro kimwe n'abaturage ayoboye bahurije ku gusaba akarere ka Ruhango kuba babafasha gusiba iki cyobo dore ko ngo nta bushobozi bo bafite usibye ngo kuba gikoreshwa abantu biyahura arababwiye BTN TV ko ngo n'ahantu giherereye gishobora kuba cyateza impanuka yewe ngo gishobora no gukoreshwa n'abagizi bana nk'iki gikinombe gishobora kukubamo abandi bitewe n'uko kidasibye turifuza ko bagitaho bashobora ahangaha habazwa amayibohote bw'abantu gutwara amatelefoni y'abantu bashobora kuza bakabarohamo ugasanga habwemo n'abandi bitewe no kutagitse iki kintu kiratubangamiye cyane kuko kimaze gupfiramo abantu tubonye ubuvugizi butuvugira rwose kiriya kibunguzi bakakituturiramo nibura kikongera kigasibama niho abantu bagira umutekano bashobora no kuhategera abantu bakajya bamufata bakamusunikira rwose turasaba akarere kugira ngo tuvugire bamanuke basibe kiriya kintu bahereye hariya rwose turasaba ubuyobozi bw'akarere bwadutera ingabo mu bitugu tukaba aya mazi bakaba bayakuramo byiza bibaye byiza iki kintu kuko njye nakuriye amakuru numva ngo kino kintu kiguyemo umuntu wa kabiri akenshi na kenshi ikintu nk'iki ngiki abantu bashaka kugera ku mwanzuro nk'uyu nguyu kirabafasha cyane bibaye byiza cyabagisiba ubuyobozi rwose ni uko twashishikariza buri wese umutubozi bivuga kino cyobo mu gihe harya ubuyobozi bwavuze iki kuri ibi ngibi reka adufashe nitunagira ku muyobozi ubu reka twumve icyo ubuyobozi buvuga kuri iki kibazo tezo twumve buri wese kwirinda kwegera kino cyobo mu gihe tutarabona ubutabazi bwo gusiga burundu ndetse tugasaba abaturage gutanga amakuru ku gihe mu gihe haramutse hari uwagambirira kwiyahura cyangwa kugira ubugizi bwa nabi bwo kwijugunya muri kino cyobo tukabimenya kuko nayo ari amakuru y'ingenzi ariko abayobozi ba Ruhango ni buzima genje nibaza umuzimu utera Ruhango ni nka wa mutera muri Ferwafa ni nka wa muzimu utera muri Minedike n'ahantu dufite abazimu benshi ubuse aba bazimu tuzabarindura n'imizi yabo gute turasaba abaturage kutegera iki cyo kandi cyaracukuye n'akarere kandi barimo barapfa ngo noneho bagatanga amakuru iyo maze kubona umupfu wa mbere umupfu wa kabiri reka mbite abapfu
umurambo wa mbere cyangwa wa kabiri ikintu kimbabaza kiganira gahinda n'iki andi makuru mushaka na yahe ejo bundi Ruhango hari umusaza wapfuye yishwe ngo n'umwana w'imyaka 17 Ruhango nta cyumuri cyasha hadapfuye abantu babiri abo ni bakeye Ruhango niho uzasanga himere nk'ikindi gihugu ukihariye Ruhango Kicukiro soze ko babaturage bagasaba hariya Indera baburi burengero n'uyu munsi none bakomeje kuri rwirengero n'ubu se ntibarabo se iyi mirambo yabo yote byibura tuzayisanga muri bidende cyangwa muri Ruhango se byibura gitimfu tuvugana kuri telefone yabanje guseka mpita numva ko hari ikintu abiziho abiziho ariko arahishe ibi ngibi tujye tubishyira abantu rero muhishira makuru ngo rabana hari hari indwara iri mu buyobozi bw'inzego zibanze hari undi gukurikirana mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda hari umuturage watse cyangombwa cya autorisation de bâtir hari muri Nyakabanda baranakimuha atangira kubaka hari imbibi z'ubutaka bwe noneho umuturanyi we kubera ko yubatse ubutaka bwe mbere akabumarayo yarabutwaye icyo kigiye bazana GPS ibyo byose byarerekana ariko kubera ko uwo muturage asangira na agronome na injiniyeri w'umurenge ubwo ngo basabye ko uwo muturage igisate kimwe baretse kucyubaka kugira ngo babanze bafate mu butaka bwe atanagishijwe inama arimo kubaka mu butaka bwe noneho ngiye gukurikirana iki kibazo mugambira arabizi gitifu murenge ni witwa mugambira agira ngo icyo gihe namuhamagaye ntiyitabana n'isanga ashaka niyo mpamvu inkuru yabaye ibaye pended na nayipendings ndindiriye kugira ngo nzavugane na gitifu murenge ngiye gukurikirana icyo kibazo uwo muturage yasohotse mu rupangu rwiza cyane ati teho rya buri ariko se burya ni wowe papi intare ariko se kuki ushaka kurengera aba bantu kandi ibyangombwa ngo nimba harabayeho amakosa mu byangombwa by'imitangire y'ubutaka ngo ntabwo byakabaye biryozwa njyewe ngo nayo byo kuvuga ko nziranye ngo na injiniyeri ngo na injiniyeri w'umurenge ngo ntabwo mbizi ngo ibyo nibivugwa n'abaturage ngo gusa ngo inzego zarahageze nimba inzego zarahageze se kuki mudatuma ibi bintu bikorwa ngo bive mu nzira uyu muturage wahawe icyangombwa cyo kubaka ubwo kizaba cyamaze kagari akagari n'imbaraga ubundi Nyakabanda hari amutugari tuni hari anakoze ya mbere na Nyakabanda kabiri Nyakabanda kabiri munanira ya mbere na munanira kabiri munanira ya kabiri na Nyakabanda kabiri nuwakoze munsi hano bita kwa hari aha duhari habonetse igisasu cya gari nawe hafi yo kubishingwa se wakoze cyane ni aho ngaho hari ari munanira oya kubishingwa ho bagiye hasi cyane ko ni ruguru ya stade ruguru kase ko hari ari Nyakabanda ya mbere hari birashoboka okay gusa ni inkuru nyikurikirana ariko injiniyeri w'umurenge ndetse n'uyu muturage bitewe n'ubushuti bafitanye gutya amakuru atangwa n'abaturage nicyo cyishe inyuma y'ibyo ngibyo nibaza ngo umuntu kuko ikaziranye n'umuyobozi bigiye kuba intandaro yo kubera inzitizi undi muturage akarengane n'iki buretse akarengane n'iki ni igihe bamwe mu bantu bigira abakomeye bagashaka gutsikamira abandi nicyo cyitwa akarengane ni uko umwanya turangiranye kuko twakira Samsung ariko reka duce Musanze gato mbabarira urebe abashumba urebe abiyita ko baragira inka z'abakomeye ese ukomeye ninde ariko ibintu gatabaza arabizi ubu ngubu ndabasomera mwene siraki bigiye gutuma reka twerekeze Musanze tugaruke mu kanya gato cyane dusoza ntabwo bidukundira ko tujya i Kigali kora mudugudu wari umwe none undi ku cyumweru tuzabiheraho n'ikibazo cy'abamarine bari mu gishanga cya Nyabugogo dugudu yari umwe tugeze igendana inkoni kugira ngo nshobore abaturage ariko ngo yarirukanwe baranyije baramuhagarika ushinzwe umutekano agiye kuvuga umuturage araza mu rwobo mwarabibonye ati wowe wansabye ruswa y'igitsina agiye kumutse ari n'abaturage bimwe ngurane yabo noneorangije abayobozi bati wapi twerekeze Musanze tugaruke nakira Samsung 250 Gideon nakubwira ngo bakuzaniye telefone Samsung S21 Ultra izi telefone zose okay ya Ultra ni telefone ushobora kujyana mu mazi ukogo kamera neza cyane seriste ntuzongere gutanga lift mu modoka nahaye abantu lift mu modoka barangije baranyiba bakubwira telefone ntabwo batwe telefone ya bafure ya Samsung bajyana mu mazi ukoga kaka ndigeza baragatwaye ubu rero nta muntu ntabwo gitegereje si ubugome ariko ndahiriye imbere y'isi yose muri rusange nzagenda njyenyine cyangwa se ntwari umuryango wanjye ariko uzamagarika ngo mutware bitewe n'uko namaze kubona ubu muntu akwereka umuntu ukamwereka ubunyamaswa
umuntu agutwara ugiye umusaka ukamwiba ibyo bintu nibyo koko ntawuzi se wigeze ariko kuki dufite imico y'ubugore ntawuzi wigeze guhari ifuti ari undi muntu udashobora guhari ifuti ikintu gihise igitsina gore hari n'uwo nigeze guhari ifuti bari bugamye hano muri zo puwaru ari n'uwo nigeze guhari ifuti ngiye kuri ya radio mu kiganiro kandi ari polisi zimusabira ifuti asohotse anjyanye na telefone hari undi puwaru hari mu mvura ariko nawe sinzi impamvu yahisemo umukobwa yitaga mwiza yaragiye ajya hafi ya godiyasi yambaye amaminini iki arangije kumbe ni indaya banza naho yari ivuye wenda uwamurayeho atayamuhaye arangije ku cyakora gusa uwamurayeho banza ntacyo nari yamuhaye arangije ati avanye muri roge yanze kunyishyura yaramuhaye ifuti abantu baragurura nijya ati ni ibihumbi icumi mbona kumureka agenda bitaba n'imodoka nijya hano kugeza uno munota yarayatanze yivana mu kimwaro yaratanze lift ariko kugeza ubu umubwiye igitsina gore ngo muhere ni ibintu bidashoboka kuzongera kugirira umuntu neza ngo mukwiye ntibibaho i Musanze umuntu ari gutombora bafure ya Samusanga ibihumbi mirongo itanu yatwawe n'igisambo uwiteka akomeza guhinga ibintu by'igisambo Gaston Irembere i Musanze uratwumva tukwakire izo nka ni akangari ziri kujya ibigori bari kuzahura mu myaka zikajya iyo ugerageje kuvugira imyaka yawe urakubitwa niko bimeze ni ikibazo abo baturage b'umurenge wa Kimonyi w'akarere ka Musanze bavuga ko kibabangamiye cyane kubera izi nka bavuga ko zaje zituruka ahitwa mu bigogwe ho mu karere ka Nyabihu ziri kumwe n'abashumba bazo baje kuziragira muri aka gace aba baturage baravuga ko izi nka zibonera imyaka cyane cyane ibigori maze hagira umuturage uvuga arimo kurengera imyaka ye abashumba b'izo nka bakamukubita bitwaje ko ngo izo nka ari z'abasirikare bakomeye ibintu aba baturage bavuga ko ari akarengane kadasanzwe ibyo nagiye kubona mbona abo bashumba ngo zaturutse ngo mu bigogo ngo izo nka ngo ni iz'abasirikare bakomeye ngo bafite n'amapeti abaturage twe turi gukandamizwa cyane buriya nta gaciro bari kuduha ku myaka yacu twahinze baraza bakangiriza ibyo twahinze nk'abaturage muri guno murenge rwacu bakonesha bagahagura ibigori urumva ko nta mutekano ngo yeko yowe ayimana we ibi ni ibiki yasi mbabwira ngo twamaze kugera mu mwanya mwiza cyane w'isamusanga 250 kuri uyu munsi turatanga ibihembo video ibihembo bizaza kuwa kane kuwa kane ndetse uyu munsi tugiye kubwira abantu iki samusanga 21 iritara uyu munsi tugiye kubwira abantu Samsung 21 Ultra niyo telefone ya mbere igeze mu Rwanda ifite 5G hanyuma abari basanzwe babyumva byarageze hanze ubu muri Samsung 250 niho byatangiriye noneho inaha i Kigali mu Rwanda hanyuma umuntu ashobora gukora icyo twita pre-order akayibookinga urumva hanyuma bakamukuriraho ibihumbi ijana ukayodaringa bagahita bagushyirira bagukuraho amafaranga ikiguzi cyo bagakuraho ibihumbi ijana mu gihe wigiriye yo kuyigura icyo gihe bwo uzishyura igiciro gisanzwe hanyuma rero ikindi kintu nagira ngo nibutse abanyarwanda ko umuntu ushaka igikoresho cya Samsung cya orojinari atarinze kurindagira ngo agire gute ashobora yatanze kugira ate kurindagira gusa banza wumvise uko nyamuneka mutazagwa urubuyero mutazarindagira hari abantu babona ahantu handitse ngo Samsung umaze kwagirika akagira ngo biriya bintu nawe ushatse wabyiyandikira umaze kwagirika pe ngo batazajya hehe atazarindagira bakajya kuguhahira Samsung aho zita urumva hanyuma ugomba guhamagara iyi nimero mu gihe ubona utari bushobore kumenya kuri Samsung 250 ni ziriya 0788 34 83 94 ugahita umenya ko kuri ubu uyu munsi wa none tuvugana twamaze gufungura irindi shami muri Grand Passion Plaza mu nyubako ikoreramo Mango 4G Square urabyumva neza uwo muri ukizamuka gutya aho ngaho ko imbere kwa makuza opposite no kwa makuza hariya aho ngaho aho rero impamvu ya dufite bisha ije kutemura urujya n'uruza rw'abadusangaga muri Kigali City Tower bakavuga bati ko tudahawe serivisi nk'uko twayifuzaga bakavuga ati noneho reka twerekeze na hariya
tufungure amashami menshi hanyuma n'abantu mu minsi mike noneho tugiye kuza hehe we tugiye hehe tugiye kujya hehe ngahita ngw'ibihumbi byawe 200 hangaha muri shama hangana he ngo kubita ibihumbi 200 hangaha yewe we ugiye urakopeje ikibazo cyo kuwa kane Bawe wakora ubushakashatsi. None se ko ubusanzwe igihembo nyamukora 500,000. Ubu dutanzwe 200 uzatuma 300. Oya, twaba tubyishe kuko twaba umunyamahirwe. Cyangwa se n'umuhanga kuko azaba yabikoreye ngara amahirwe. Ibihumbi byawe 500 aga. 500 ariko urumva yuko dukozeho twaba tumwiciye. Oya, samusanga bampaye amafaranga. Kandi muzi sinja kuyatahana. Bonci bibazaga ngo uruhago rwanjye rurimo iki. Samusanga yambwiti amafaranga genda uyahe abanyarwanda. Urabyumva neza? Bambwiye bati aya mafaranga genda uyahe abanyarwanda. Rero ntabwo nshaka gutahana hanyuma aya mafaranga. Oya tugomba kuzayabaha ku wa kane. Aya ngaya ni ay'uyu munsi. Nibyo 200,000 ndatanga uyu munsi. Guturuka muri Samusanga 250. Telefone ngizo uraduhamagara. Nihe tugiye gufungura ishami. Iyi telefone bakugabanyiriza 100,000 yitwa ngo iki ku bindi bisobanuro uhamagara izihe nimero cyangwa se bakakuza mu gihe turi muri lockdown ibikorwa bifunze ushobora guhamagara Samsung 250 bakakugezaho telefone na accessoire yazo ikimenyimenyi utsinda aya mafaranga n'akagapora bijyanana bambwiye bati genda ngira gute yahereza abanyarwanda ariko ibyiza twayabaha ku wa kane Kwaka ni 500. Uyu munsi ni 200. Uduhamagara Teresa umwakire mwibutse ko kugeza kuri uyu munsi wa none muri Grand Passion Plaza. Umuryango ukorerwamo na Mango urebana na Simba neza. Aho umana yanjye. Uzajyamo usabe igikoresho cya Samsung ndetse cya original hanyuma iduka Samsung 250 ishami ryawo. Hara uzajya ugasanganitse ngo Samsung. Aho hantu uzahinjira. Naje nambaye umweru n'ubururu kugira ngo uzabashe kumenya amakureri ya Samusanga nyirizina hanyuma ugomba kubanza kureba ko hariho 250 hanyuma iduka uzasanga ryanditseho ngo Samusanga ntabwo ari iduka rya Samusanga 250 keretse uzasanga handitse Samusanga 250 kimwe n'uko wowe uri Rubavu nakubwira ngo jya kuri alo yego amahoro y'Imana agakapu ugiye kukajyana agakapu urakajyana ibi ni 200,000 ugiye gutwara bakwita nduherereye he Umuhoza ndi Muhanga witwa Umuhoza uri Muhanga ego ndashaka kugira ngo umbwire iduka Samsung 250 igiye gufungura ishami igiye gufungura ishami he iyi telefone yo bakugabanyiriza 100,000 isanzwe igura ngahe ubundi 200,000 ariko ayere ku izina ryayo papi yego rage igiye gufungura ishami mu karere ka Rubavu mu karere ka Rubavu tumazeho iminsi cyane twiryamye ahantu bita muri El Clasico Beach ku mazi hariya kwa West neza kuri Brasil hariya tumeze neza cyane urakoze cyane banze uha umwana ikintu cyiswe ibigori cyangwa se mbatama amere neza banze usuhuze uwo mwana unamukubita ikijumba cya mbatama yego ibintu bimere neza cyane Yes, ngaya nguko turitaba telefone zindi ebyiri mu gihe ndimo kwakira Gideon atubwira ubundi bwoko bw'amatelefone bamaze kutugereza ku isoko ariko za bafure ya yindi mwampaye yo guha abaturage hano muri tombora bayibye mu barayibye ni inkuru mbi ibi bisambo nawe ntuzagira umuntu ugirira impuhwe ngo umuharife kuko abantu bamaze guhinduka umuntu utari uwawe wa hafi ntuzamutware urabyumva rero ugomba gutwara umuntu ibisambo biranzengereje hanyuma ubundi iyi S20 iritra ubundi ni seri ya 21 ifitemo telefone eshatu yego hari S21 yego hari S21 plus ndetse hakaba na S21 iritra noneho ifite uburyo bwo kugufotora nyamuneka buretse gatoya maze mbivuge kubera yuko
hari amashusho nakoresheje mu nkuru nafatishije iya telefone. Iyi telefone kwa kuntu ushaka ikintu ugashaka jumeri urafotora ugahita na iki kintu kiri. Ikindi ya foto ufata ku buryo ijyana slow motion uko agiye kuyifata ameze kugeza ubwo wayifataga urabigaruka abona position umuntu yari arimo. Ndetse iyi ni na telefone ushobora gusubiza ifoto inyuma niba wamfotoye ukabona ameze nabi si ugasubiza inyuma cyane. Alo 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 ibihumbi 200 urabijyanye. Umuntu uhamagara ukumva arimo kwiyumva ugiye utumukura ku murongo kubera yuko mfite abana ngomba kureberera uherereye kuri uyu Terezoro. Umuntu uzajya uhamagara ukumva arimo kwiyumva ugiye utumukura ku murongo byihuse. Tusigaranye iminota ibiri yonyine nkahita nkuruma kanjye karenge ibihumbi 200 mwaba mutarabitwara nkabisubiza video akabijyana muri Samusanga. Alo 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 bakwita nuherereye he? Iminota iratujyanye niba gukupa udatwaye ibihumbi 200 no kudahunika guheza mu rugo na kazi kawe. Banka Christian. Christian uherereye he? Nerere i Kanombe. Irindi zina ryawe ritari Christian? Iradukunda Christian. Iradukunda Christian. Ufite imyaka ingahe? Iradukunda Christian. Ufite imyaka ingahe? 23. Urakoze cyane hanyuma ndashaka kugira ngo mbwire iduka Samusanga 250 rimaze gufungura ishami hehe rigiye gufungura irindi shami ahagana he? Ese telefone zasohotse ni izihe? Aka gakapu tugatwara karimo ibihumbi 200 ngaya. Ego irindi shami ni kwa Makuza Plaza. Kwa Makuza Plaza niho barifunguye? Niho rigiye gufungura. Niho rigiye gufungura. Uwiteka komeza iri mirimo y'intoki zawe ugira icyumweru cyiza. Video ugira icyo ubwira abakunzi ba BTN muri akanya rusoro. Reka tubisubiremo. Reka uyu nawe reka tumuhe amahirwe. Aya mafaranga atasubira muri kesi y'umukire kandi muri umukire tuba twana mwibye. Halo. Halo. Ariko koko. Abuze umuntu yatobora aya mafaranga aho. Oye reka tubisubiremo. Halo. Halo. Amaro y'Imana bakwita nuherereye he? Anita Karagirwa Fabien. Rudasingwa Xavier. Uherereye he? Uherereye he? Kibagabaga. Kibagabaga mu mujyi wa Kigali. Uturiza abaganga bakora mu bitaro bya Kibagabaga ni abantu beza cyane batanga serivisi neza ibindi bitaro bijya kubigiraho. Turi muri guma mu rugo sinabagera. So ndashaka kugira ngo umbwire ibibazo twabibajije wabyumvishe. Izi telefone zitwa mu kizafunze zingahe? Ishami rigiye gufungurwa rya Samsung 250. Iryo duheruka gufungura ni irihe? Telefone igiye gusohoka yitwa izasohotse. Izasohotse yapani igiye gusohoka. Yitwa S21. S21 ihangane. So isaha 8 ziruzuye neza ziraburaho iminota umwe wonyine. Turabakunda cyane. Telefone yasohotse ni Samsung 21 iri Trump. Ni telefone ishobora gufata ifoto uburyo wafashe pozisiyo ujya kwifotorwamo ikabikwereka byose uko sene yagenze. Iyi niyo foto umana no gufotora ugasubiza inyuma ukareba aho wakoze defo ukaba wabisubiramo. Ibintu utasanga ahandi. Ku bindi bisobanuro andika izi nimero uhamagare muri Samusanga no gukopa barakopa. Ifite S21 Plus ndetse na Iritra. Ubwo ni modo eshatu muri seri imwe. Hanyuma twagereze tadusoza mwana inkoni. Yoye reka tuvuga akanyu. Hanyuma umuntu wari utubwiye ngo twafunguye kwa Makuza. Oya ni imbere yo kwa Makuza. Imbere yo kwa Makuza muri Grand Passion Plaza aharebana niri na niri umuryango ukoreramo Mango 4G Square hariya cyangwa se wakumva ugiye kuyoba ugomba guhamagara izo nimero ureba 0788 33 93 94. Bashobora no kugukopa telefoni ariko icyo gihe ugomba kuba wujuje ibisabwa kugira ngo twarabivuze kubera ibyo reka dushimire icyo bise ahuba.net imyuka dufite tuyikesha ya nkoko. So wowe ushaka inkoko nziza cyane
ukayirya iwa ukayipenche nyamugani wabiseruka manager wanje uzasangaho nibicuruzwa bya Samsung muri akupa.net cyangwa se wandikizo nime ubabwira uti ni munywa picho kurya ibihe byiza nibiza tuzabana fresh sana icyo gihe ibintu bizajya ku murongo akupa.net yubahwe turi kumwe na nguvu gin limited igisubizo cy'inzozi zawe made in rwanda furu ijana ku ijana uruganda ruherereye ari akamonyi mu murenge wa runda urabyumva neza iduka samsung nako uruganda nguvu gin limited rigufitiye rikeri ubwoko icumi nguvu rayo castro nguvu gin new house hometown club n'izindi nyinshi cyane kandi ku giciro kiri hasi cyane urabyumva neza bahamagare kuri izo nimero ubona twereke izo nimero zawe karindwi umunani umunani mirongo itatu makumyabiri n'icyenda mirongo itanu na kabiri ubundi ubucuruzi bwawe ubuteze imbere ubundi amasaha yatugendanye ni uko tugiye muryoherwe n'ibinyobwa bya ingufu gin limited bye bye.